turabasuhuje mwese abaduteze amatwi turabifuriza ibihe byiza turabifuriza amahoro aho muri hose haba mu Rwanda cyangwa mu mahanga tuhaye ikaze muri iki kiganiro cy'abaharanira ubwisanzure mu bitekerezo umuco n'amahoro RECP liberté d'expression culture et paix ndi Jean-Claude Murindabi ndi pari mu Faransa muri RECP dutekereza ko ari ngombwa kwijwi rya buri munyarwanda ryumvikana ntihagire uniganwa ijambo cyakora tunatekereza ko kugira uburenganzira kwisanzura mu bitekerezo bitavuga ko hari uwemerewe kuba yabikoresha ashora abandi mu nzangano cyangwa guhohotera abandi dutekereza ko intambwe ya mbere yo gukemura ibibazo bireba igihugu ari ukwicara abantu bakabiganiraho bagafata ingamba mu nyungu rusange nk'umwe mu miryango igize sosiyete sivile dukurikiranira hafi imigendekere ya politiki kuri twe dusanga ko bavuga ko bayoboye igihugu kimwe n'abazabasimbura bose bakwiye kwitwararika kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu ku isi nta gihugu utasangamo ibibazo akaga si uguhura n'ibibazo ahubwo akaga ni ukutagira ubushake bwo gukemura ibibazo imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yaba iy'abanyarwanda yaba n'iyo mu rwego mpuzamahanga ntihwema kugaragaza impungenge iterwa n'ubwinshi bw'impunzi z'abanyarwanda ko bwije uko bukeye abanyarwanda bari mu bukene bukabije nyamara abari ku butegetsi bararirimba iterambere buri munsi by'umwihariko hari inzara mu baturage imaze imyaka irenga itanu yigaragaza hari ubushomeri hari uburezi n'imyigire byazambye hari abafungirwa kamama ababurirwa irengero hari ikibazo cy'ubutaka uburenganzira buragerwa ku mashyi nk'uko iyo miryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikomeza ibyemeza ntawuhinga ibyo ashatse byamufasha gutunga umuryango uwejeje ntafite uburenganzira busesuye ku kugena ibye mu nyungu z'umuryango we gahunda yiswe y'amakusanyirizo ntabwo benshi bayumva kwiharira amasoko n'ibyiza by'igihugu kuba ari ku isonga n'ishyaka riri ku butegetsi ryagizwe akamenyero nyamara iyo miryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu isanga ibi bintu ari cya kindi bita kubangikanya inyungu z'abantu ku giti cyabo n'iz'igihugu amashyirahamwe arengera uburenganzira bwa muntu anerekana ko mu Rwanda urubuga rwa demokarasi rufunze ku buryo butihishira anavuga ko hari ubwoba bwinshi mu banyarwanda buterwa no kuba bagirirwa nabi igihe bagaragaje ibitekerezo bitandukanye n'abanyabubasha bari ku butegetsi ibi byose byemezwa n'iyo miryango iharanira uburenganzira bwa muntu igaragaza ko yabikozeho ubushakashatsi ibisohora mu maraporo abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko bashaka gusimbura ababuriho kugira ngo bakemure rimwe na rizima ibyo byose byazambijwe mu myaka myinshi ishize kimwe rero mu bibazo tugiye kubaza umutumirwa wacu ni ukumenya inzira nyayo yo gukemura ibi bibazo inzira idaheza amaso y'abanyarwanda mu kirere inzira itagira uwivutse ubuzima inzira itamye n'amaraso iyo nzira yashoboka ite icyo kibazo kimwe n'ibindi tugiye kubibaza ambassadeur Dr Anastase Gasana ni perezida w'ishyaka riharanira demokarasi mu Rwanda Parti pour un Rwanda démocratique démocratique Rwanda Party Dr. Anastase Gasana ntangiye ngushimira ngusuhuza ko witabiriye ubu butumire twaguhaye urahura komeye. Murakomeye cyane Jean Claude, nanjye nishimiye ubutumire bwawe kandi nishimiye no kuganira nabo nabumva iki kiganiro bose aho bari bose ku isi. Turagira ngo rero dutangire tugusaba ko wakwibwira abantu mu minota nk'ibiri kugira ngo abatakuzi cyangwa abatakuzi neza bamenye ibyo wize imirimo wakoze Dr. Anastase Gasana. Urakoze cyane. Nk'uko bivuze ndi Anastase Gasana, nkaba narabaye nk'uko bivuze Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1993 hari mu kwezi kwa karindwi, nyuma yaho
nabaye ministre muri presidence ya Repubulika y'u Rwanda, ministre ushinzwe guhuza inzego z'ubutegetsi, nyuma mba ambasaderi w'u Rwanda muri Loni i New York, hanyuma nza gutandukana na leta ya FPR Inkotanyi bitewe n'uko nabonaga yuko gahunda zayo n'uburyo iyobora igihugu biganisha u Rwanda ahantu hatari heza, noneho njyewe mpitamo kudakomeza kugenda muri iyo nzira, kandi narangije kubona yuko ari inzira itameze neza. Mbere yo kuba ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, nabanje kuva muri 81 kuba umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda kugeza muri 89, hanyuma kuva muri 89 kugeza muri 91 nabaye umukozi wa leta muri mu ishyaka rimwe rukumbi rya MRND, ryari ishyaka rimwe rukumbi icyo gihe, nshinzwe uburezi, ubuco n'ubushakashatsi mu by'ubuhanga. Nyuma yaho amashyaka menshi amaze kujyaho, nibwo nahisemo kimwe n'abandi banyarwanda bose bashakaga amashyaka menshi mu Rwanda, yuko leta y'u Rwanda igendera ku mashyaka, kuri politiki y'amashyaka menshi, noneho njyewe mpitamo kujya kuba umwe mu bagize ishyaka rya MDR, mba ndetse nkora n'imirimo y'iryo shyaka ryansabye kuyikorera muri Minisiteri y'Uburezi bw'Igihugu, aho nari uyu mujyanama wa ministre ushinzwe uburezi. Nyuma yaho nibwo nabaye ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda muri 93. Ndumva nyuma y'ibyo ngibyo, wenda icyo nakongeraho kuba akurikira ikiganiro cyawe, nuko maze gusezera muri leta ya FPR Inkotanyi mu mwaka w'2023, nafashe umwanya wo kugira ngo nshengere ibibazo by'u Rwanda kurushaho, kuko nabonaga icyari gitumye nyivamwo kinsaba kugira ngo ntekereze bihagije ku bisubizo by'ibibazo u Rwanda rufite. Kuko nari maze kubwira abantu bo muri FPR yuko mbona yuko leta ya FPR igendera ku ivanguramoko, kandi nkaba iryo vanguramoko njyewe mbona ko ntari ngishoboye kugihanganira, ko nzagaruka gukorera leta y'u Rwanda nk'umunyarwanda mu gihe izaba itagendera ku ivanguramoko. Kuko njya muri politiki Dr. icyo ngicyo kivuga, hari nk'ubwo abari ku butegetsi bakubajije batari ko icyo gihe Dr. Anastase Gasana yavugaga icyo kivangura mu butegetsi, abari ku butegetsi bashobora kuvuga bati harimo amoko yose, wasubiza iki? Ashobora no kuvuga n'uyu munsi bashobora kuvuga bati harimo amoko yose, wasubiza iki Dr. Anastase Gasana? Ukuri nuko ubirebera inyuma yibwira yuko ubutegetsi bwo mu Rwanda busangiwe n'amoko yose, ariko noneho iyo ubiremeye mwo imbere ukabicengera usanga atari byo. Kuko ikibazo cya leta ya FPR nuko igira leta ebyiri, igira leta imwe irimo abanyarwanda bose yo gushyira mu madirishya no kumurika ngo abantu bayibone, akaba ariyo kubeshya abanyarwanda n'abanyamahanga yuko ubutegetsi bwo mu Rwanda busangiwe n'abanyarwanda bose, busangiwe n'amoko yose ari mu Rwanda. Ariko noneho akaba noneho indi leta ya kabiri yo nakwita leta y'ikuzimu itagaragarira buri wese, ikabira aho igizwe n'abantu b'ubwoko bumwe b'indobanure, abandi iyo leta abandi ntibayigiremo, ntibayikandagizemo ikirenge, kandi iyo leta akaba ariyo igira imbaraga, akaba ariyo ifata ibyemezo
byo kuyobora igihugu mu by'ukuri. Iyo leta rero yo mu bwihisho iyo mu ikuzimu urebye niyo yangiza igihugu, noneho wowe waba utayirimwo ukabona yuko mu by'ukuri ntacyo ukora gishobora kugira icyo cyamarira u Rwanda n'abanyarwanda. Barayihisha, barayihisha, ariko hari igihe ugeraho mbese nageze aho cyangwa se twageze aho, kuko si igihe ni wavuyemo, twageze turabivumbura ko ari uko bimeze, noneho duhitamo kubivamo. Turaza kubigarukaho docteur, nuko nagira ngo ubwo arubikomojeho tutabacaho gutya gusa, turaza kubigarukaho ku buryo buhuye n'ingingo uko tugenda tuziganiraho. Nuko wari ukiri no mu rwego rwo kugira ngo wibwire abantu niba ntibeshya wanavukiye ahahoze ari muri kitwaga yuko ari commune Gikomero, ubwo hari muri Kigali ngari. Ese abanyarwanda ko tugomba no gukurikira ku munsi wa none nk'ubu ngubu wakubaza ati aho ngaho ni mu kahe karere kubu hari cyo bimenyeho Dr. Anastase Gasana? Ni mu karere ka Gasabo. Yego, nibyo mu mujyi wa Kigali, ubu kagi mujyi wa Kigali natwo na karere ka Gasabo kagiye mu mujyi wa Kigali. Yeah, urakoze cyane. Ibyo nabyo no kugira ngo abanyarwanda bajye bamenya aho ibihe bigeze, uko byahoze, ni amateka nayo tugomba kumenya. Ariko noneho uko ibintu bihinduka nabyo abantu bagomba gukurikira, baba bari imbere mu gihugu, baba bari no hanze. Dr. Anastase Gasana, mbere yuko nkubaza ku ishyaka riharanira demokarasi mu Rwanda PRD mu magambo y'ururimi rw'Igifaransa, ni ishyaka mwashinze ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu mwaka 2013, imyaka rero ishize ari 5. Ndagira ngo nkubaze bamwe mu bantu mwahoze mu ishyaka rya MDR, ni ishyaka ryari mu mashyaka yemewe mu masezerano y'amahoro yasinywe Arusha muri Tanzania mu kwezi kwa munani mwaka 1993, ndetse ni ishyaka ryaje kwinjizwa muri guverinoma yitwa y'ubumwe. Iri shyaka ryaje guseswa imbere mu gihugu. Wasobanurira abantu mu by'ukuri guseswa kw'iri shyaka byari ibintu bifite ishingiro? Ese niba bitari bifite ishingiro, kuki abarihozemo bari hanze batari komerejeyo? Cyangwa koko icyo ubwacyo ni ikimenyetso cy'uko n'abari baririmo bemera ko ritari rikwiye koko kuba ryaba muri politiki y'u Rwanda? Dr. Anastase Gasana, kuri sesa nta shingiro bifite habe na ritoya. Ryari ishyaka rya politiki ryagombaga kugumaho nk'andi yose, nk'uko na PSD yagumyeho, nk'uko na PL na PDC yagumyeho icyo gihe. Kuko wibuke ko ishyaka rya MDR ryari rimwe mu mashyaka agize ihuriro ry'amashyaka ryabumbaga ayo mashyaka nkubwiye, ariyo MDR, PSD, PL, PDC, PDI na PSL. Urumva rero ko gufata rimwe ukarikuramo ukarisesa nta shingiro bifite. Ryasheshwe mu 2003, njyewe nari ntagihari, nari narasezeye muri leta ya FPR Inkotanyi, nza kumva yuko barisheshe. Ariko ukabona yuko impamvu yatumye ese Dr. ihuriro wavugaga ubwo ntago waba wibagiwemo ishyaka rya FPR Inkotanyi, banavuga yuko ari umuryango atari ishyaka, ariko dukurikije uko amategeko agenga ibya politiki abivuga ni ishyaka, ubwo ntikuba ari naryo rifite ubutegetsi, naryo nyine ryari muri ayo ngayo yose? Oya, ntago ryarimo. Kuko ihuriro ry'amashyaka ryitwa mu Gifaransa Force Democratique du Changement. Ah, ndangize ngo uravuga ihuriro biriya bitaga forum, bita forum. Oya, oh, yeah. Okay. Uravuga imbere ya Jenoside. Ntabwo ishyaka ya MDR ryigeze rijya muri forum y'amashyaka. Kuba rero ryarasheshwe
impamvu byaturutse yuko FPR yaje inatera mu Rwanda muri 90 yari irwaye ishyaka rya MDR kuko abantu bo muri FPR bafataga MDR ko ari ishyaka ryaryo ryakuyeho ubwami kandi ubwami bwari bushyigikiwe n'ishyaka rya UNAR uzi yuko ishyaka rya UNAR ariryo ryari rihanganye na MDR parme Hutu muri 59 hanyuma abari bagize iryo ishyaka rya UNAR batsinzwe bahungiye mu bihugu duturanye cyane cyane mu gihugu cya Uganda rigeze muri Uganda rihindura izina ibyari France UNAR bihinduka RANU ubu ni mu Cyongereza byaricuritse hanyuma mbigeze muri 1987 ya RANU ya UNAR yahindutse RANU mu Cyongereza iza guhinduka FPR muri 1987 nicyo gituma rero yaje igeze mu Rwanda iza ihiga ishyaka rya MDR naho ngaho ni ibintu bishingiye ku nzigo ya FPR ni abantu ba FPR n'abantu bakunze kugira inzigo n'inzika cyane muri bo baje rero bayifite nyine barwaye MDR ba kugeza igihe bayikuriyeho nicyo gituma urumva ni ibintu bishingiye ku nzigo ariko ndakubwira ko muri nkuko mu 2003 bakuyeho ishyaka rya MDR kubera inzigo bari barifitiye ariko ngira ngo ntiwigeze wumva hari bakoze inama y'abaministre n'inama y'inteko ishinga amategeko bakuraho ishyaka rya MDR binyuze muri izo nzego uko ari ebyiri ariko ntibigeze babikora kuri MLND ni urugero nguha MLND ntabwo yigeze ivaho muri ubwo buryo MDR yavuyeho biciye mu nama y'abaministre biciye no mu nteko ishinga amategeko wumva ukuntu bari barwaye nyine iryo shaka rya MDR Dr. Anastase Gasana kugira ngo nk'abakiri batoya babashe kumva amateka kuko nyine ikibazo baragenda bakakiganisha bashaka impamvu yo kurivanaho ahanini bashingiye ku byabaye mu mateka niho tugira ngo wenda udusobanurire urebye bagenda bashingira ku kintu cyo kuvuga ko muri za 59 ubwo hari abanyarwanda bahungaga byavuye ku mihindagurikire yabaye ku mpinduramatwara yabaye bo bakabifata nk'ikintu cyateje amacakubiri mu banyarwanda dore ko hari n'abatwikiwe hari n'ababiguyemo mbese iryo shyaka bakariha isura yuko ari byo nyirayaba yazana ry'icyo bamwe bita imvururu zo muri 59 cyatumye bamwe bagishyanga ku buryo nk'abakiri bato ari ryo shusho babaha ry'iryo shyaka rya MDR ariko tunibutse ko ni rimwe mu mashyaka yatumye habaho iyo mpinduramatwara muri 59 ntabwo ari ryo shyaka ryonyine ryifuzaga ibyo hariho nka za prosoma n'andi niki wasobanura kugira ngo umuntu ukiri mutoya cyangwa bari batoya badasobanukiwe neza isura ishyirwa kuri iryo shyaka yanatumye nyine barisesa kugira ngo twumve impamvu mbikubaza nuko nawe wari uri mu bantu bari muri MDR ni ukugira ngo nyine abantu koko bumve kuko wavuga guti ntibyari kuye guseswa ariko noneho iyo shusho se bari ha ntabwo ari ishusho yaryo mu by'ukuri iyo shusho bari ha ntabwo ni ishusho ya propaganda ntabwo ari ishusho ryayo uko nabisobanurira mwebwe abakiri bato nuko mu 1948 umuryango w'abibumbye Loni waje gusura u Rwanda uzenguruka igihugu cyose kuko u Rwanda rwari indagizo ya Loni nyuma y'intambara y'isi yose umaze gusura u Rwanda rwose usanga mu Rwanda hari ubucakara ku bantu b'abenegihugu bitwa abahutu mu Rwanda noneho iravuga Loni iravuga iti ubu bucakara ni ikintu kibi bugomba kuvaho nibwo rero muri raporo yabo bashyikirije umwami Rudahigwa icyo gihe wayoboraga u Rwanda bavuze yuko hagomba kuba emancipation y'abahutu ni ukuvuga ko hagomba kubaho abahutu bagomba kuva muri ubwo bucakara
bakamera nk'uko abatutsi bari bameze icyo gihe, kuko bo batari barashyizwe mu bucakara nta wari kandi ari abenegihugu nabo. Noneho rero nikavuga ati bariya nabo ni abenegihugu nk'amwe, bagomba kuva mu bintu by'ubucakara. Umwami Rudahigwa muri 48 n'abari bamukikije kubera inyungu bari babifitemo barabyirengagije, ntibabishyira mu bikorwa nk'uko Roni yari yabisabye. Noneho ariko Roni yasuraga buri igihugu cyayo cy'indagizo buri myaka 6, ni ukuvuga yagomba kugaruka mu gihe 1954. Icyo gihe kigeze, noneho nta cyakozwe, iyo emancipation itarabaye, nibwo ababirigi bafashe impapuro barandika ibyerekeranye no gukuraho ubuhake n'iki byose, baragenda bategeka umwami Rudahigwa ku gahato gusinya ibyo bintu yuko ubuhake buciwe mu Rwanda, kugira ngo Roni noneho nigaruka bazabone icyo bayereka. Roni ndaza barayereka bati umwami amaze gusinya yuko ubwami ubuhake bwavuyeho. Urashaka kuvuga ko bitanavuye ku bushake bw'umwami Rudahigwa, kuko hari abantu bajya babimushimira yuko umwami Mutara Rudahigwa yavanyeho ubuhake. Urashaka kuvuga ko bitavuye no ku butwari cyangwa ubushake bwiza yagize bwo kugira ngo ibintu bihinduke amaze kwitegereza aho ibintu byagaraga? Ntabwo byavuye ku bushake bwe, yabisinyishijwe ku gahato n'abazungu bo muri Roni, nabo bafite ubwoba b'ababirigi, nabo bafite ubwoba ko Roni izabibabaza, kuko nibo yari yarashinze kuragira u Rwanda. Indi mpamvu ikwereka yuko nta bushake yari abifitemo ni uko muri 55 ababirigi basabye umwami Rudahigwa gushyira abahutu 4 muri leta ye, muri guverinoma ye. Arabyanga avuga yuko ngo ntiyamenya gutandukanya ninde uri umuhutu ninde uri umututsi. Icyo gihe leta guverinoma y'umwami Rudahigwa yari igizwe n'abanyarwanda n'abazungu b'ababirigi. Abazungu b'ababirigi bari batuye mu Rwanda, nabo bari bafite uburenganzira bwo kujya muri guverinoma. Noneho abazungu bakavuga ati se iyi guverinoma tuyirimo nk'abantu batuye mu Rwanda, n'abatutsi turi kumwe muri iyi guverinoma, bariya abahutu bo nabo ko ari abaturage b'u Rwanda kimwe namwe, kuki bo batajya muri guverinoma? Ariko yarabyanze icyo gihe. Amaze noneho yitwaza yuko atamenya gutandukanya ninde uri umunyarwanda ninde ninde uri umututsi ninde uri umuhutu. Noneho ba Kayibanda bari bategereje kwinjira muri iyo guverinoma, nicyo cyabahaye kugira ngo abantu babyumve neza. Wenda ntabwo icyo gihe ntabwo bakoreshaga ijambo guverinoma ahanini, ariko icyo uvuga kirumvikana. Bavugaga yuko ari inama nkuru ngira ngo y'ubutegetsi nyine, kuko ariko koko nk'uko ubivuga icyo kintu cyarasabwe ko hajyamo n'abandi ibintu, ubutegetsi ntibube ubwo n'abatware ntibabe gusa abakomoka mu bwoko bumwe, nibyo rwose wakomeza. Noneho nyuma rero nibwo Bakayibanda babonye uko kwanga isangira ry'ubutegetsi, nibwo noneho bafashe bya bitekerezo bya Roni barabitwara babigira ibyabo. Ya emancipation hutu Roni yavugaga muri 48 babonye itarabaye, noneho bayigira igitekerezo cyo kugira ngo bashingireho muri gahunda yabo yo kurwanya ubutegetsi bwariho bwangaga isangira ry'ubutegetsi hagati y'abahutu n'abatutsi. Utarakomeza kuko icyo kintu uvuze kirakomeye, kugira ngo abantu babyumve, kuba impamvu abantu basabaga yuko rwose bakwigobotora icyo kintu cyo kubuzwa uburenganzira bwabo mu myanya y'ubutegetsi, cyangwa se no kuba barakoreshwaga imirimo mu kanya wagereranyaga niyo gukoreshwa ubucakara, impamvu yo n'icyatumaga icyo kintu cyabo bagisabaho uburenganzira kirumvikana. Ariko kuba noneho mu gushaka guhindura ibintu barahise bavuga yuko ari emancipation hutu, icyo kintu cyakuruye cyaje gifite iyo shusho yo kuganisha ku bwoko, aho ntibyabaye nk'ibintu, nubwo muri kiriya gihe wenda babibonaga nk'ibintu bisanzwe, ariko ntibyabaye nk'ibintu bishobora kuba byanyuma byarateje akaga, kuruta iyo baza kuvuga yuko ari emancipation y'abanyarwanda muri rusange. Ubibona ute wowe Dr. Anastase Gasana?
ariko urumva raporo ya Loni iyo yavuze yuko hari ubucakara ku bahutu nta bucakara bwari ku batutsi noneho yo ivuga yuko yakuye kuba abo bantu barimo bucakara bitwa bahutu bo muri second class citizen barimo bashyizwe hasi bakwiye gukorerwa emancipation bidongo bakwiye kuvanwa muri icyo kintu cyo bucakara cyo gukandamizwa bakajya ku rwego rumwe n'abatutsi bakagira uburenganzira bungana imbere y'igihugu cyabo bose noneho urumva rero niyo mpamvu bashyizeho bariya barekupeye icyo gitekerezo baragifata noneho bashyiraho ishyaka rya Parmehutu Parmehutu bivuga Parti de l'Emancipation Hutu noneho cya gitekerezo cya Loni gihinduka ishyaka nukuvuga yuko iyo umwami Rudahigwa aza kuva muri 48 kugeza 49-50 mbere ya 54 aza kwemera gukora emancipation hutu nkuko byari bitegerejwe kandi akayemera gushyira muri leta ye muri guverinoma ye abahutu nkuko babiri babimubwiraga ririya shaka rya Parti de l'Emancipation Hutu Parmehutu nicyo bivuga parti parti pour l'émancipation parti du mouvement de l'émancipation hutu il y a e ya Parmehutu ivuga emancipation iyo emancipation iza gukorwa nkuko ababirigi ba Loni yabishakaga kuva muri 48 niryo cyaka niba ryarabayeho ya urakoze cyane Dr. Anastase Gasana hanyuma rero nyine ishaka MDR ntabwo rikiriho kandi n'abarihozemo harimo n'abari hanze ntabwo bigeze na ubwabo bashaka kuba abana ari hakomereza ahubwo bashinze andi mashyaka anyuranye nta n'ubwo bahoze muri MDR bari hanze nta n'ubwo bose ariko bahuriye mu ishyaka rimwe rero kuva muri ku itariki 10 z'ukwa gatatu mwaka 2013 uri umwashinze ishyaka riharanira demokarasi mu Rwanda turagira ngo tubwire muri iyi myaka itanu muri makeya kugira ngo tuze no kubona izindi ngingo tuganiraho tuzibonera umwanya muri makeya mwumva iyi myaka itanu ari iki mwabwira abanyarwanda mumaze kugeraho nyuma y'iyi myaka itanu icyo twabashije kugeraho gifatika ni uko twabashije gucengeza amatwara ya demokarasi mu Banyarwanda amatwara yo gusangira ubutegetsi hagati y'Abanyarwanda kubera yuko ikibazo u Rwanda rwagize na n'ubu rufite kiremereye u Rwanda burya iyo ishyaka ryiyeho iyo ushyizeho ishyaka njye na bagenzi banjye dushyiraho rya shyaka niko twabitekereje nuko iyo ugiye gushyiraho ishyaka ubanza ukareba ibibazo by'ingutu igihugu gifite noneho ukavuga uti byakemuka bite noneho muri uko kubikemura ukazana ishyaka ryo kubikemura twasanze u Rwanda rwugarijwe n'umwijima uturuka ku gitugu kuri leta y'igitugu iriya ya FPR iriho ubwicanyi kwambura abantu ibyabo n'ibindi bibi byose leta y'igitugu ni ishingiye ku gitugu n'ivanguramoko ikorera abanyarwanda noneho dusanga ikintu cyabikemura ari demokarasi noneho dusanga ikindi nanone cyashenye u Rwanda igihugu cy'u Rwanda n'umuryango nyarwanda ari kutemera gusangira ibyiza by'igihugu kutemera gusangira ubutegetsi n'ibindi byiza by'igihugu nicyo gituma ishyaka ryacu rero twaryise DRP abasangizi ni ukuvuga yuko gusangira ibyiza by'igihugu birimo n'ubutegetsi bwacyo biri mu nshingano iryo shyaka ryiyemeje kuzageraho noneho no gucengeza ibyo bitekerezo mu banyarwanda muri rusange hirya no hino kugira ngo ibyo bitekerezo bya demokarasi no gusangira ubutegetsi bitere imbere mu myumvire ya politike y'abanyarwanda bose icyo rero twaragikoze tumva tugeze ahantu hashimishije muri ubwo buryo bwo kumvisha ko demokarasi no gusangira ubutegetsi mu Rwanda ari cyo gisubizo cy'ukuri cy'ibibazo u Rwanda rufite birumvikana hari ababona yuko ibibazo u Rwanda rufite wenda ari ibidukikije tuvuge nka Green Party
buriya bo bashyiraho riya shyaka babonye yuko ikibazo cyugarije u Rwanda ari ukurengera ibidukikije bashyiraho ishyaka gutyo ni uburenganzira bwabo ariko twebwe twabibonye ku bundi buryo tubona yuko ikibazo ari ukutagira ari igitugu kutagira demokarasi no kutemera gusangira ibyiza by'igihugu birimo n'ubutegetsi bwacyo nibyo bituma twashyizeho riya shyaka noneho amahame yaryo dukora uko dushoboye kugira ngo tuyacengeze mu bantu kugira ngo basobanukirwe n'icyo kintu cyiza tubona aricyo kizakemura ibibazo byugarije u Rwanda muri iki gihe. Dr. Anastase Gasana urakoze cyane ngira ngo washaka kubona uburyo umushinga wanyu wubakitse yajya ku rubuga rw'ishyaka maze agasoma ku buryo bunononsoye ishyaka ryanyu rero rimaze imyaka itanu. Reka twibutse ko ishyaka ubundi rishyirwaho kugira ngo riharanire kugera ku butegetsi kuko riba ryumva rifite umushinga mwiza wagirira akamaro igihugu. Imyaka itanu rero nubwo atari myinshi cyane ariko ni n'imyaka ishobora kuba yabyazwa byinshi birimo no kuba abantu bagera ku butegetsi. Reka twibutse yuko nk'ibavuga FPR Inkotanyi bavuga ko kumugaragaro yavutse mu mwaka w'1987 hanyuma ikaba yarinjiye mu rugamba rw'intambara mu mwaka w'1990 hashize imyaka itatu gusa hanyuma nyuma y'imyaka itagera no kuri ine batangije urwo rugamba inzira banyuze y'intambara bagera ku butegetsi ni ukuvuga ko ni imyaka itarenga irindwi gusa bari bageze ku butegetsi ishyaka ryabo rivutse. None Dr. Anastase Gasana mwebwe murumva bizabafata imyaka ingahe kugira ngo mube mwagera ku ntego mwumva mwifuza kugeraho? Turumva bitazadufata igihe kirekire ukurikije yuko atari twenyine turi ishyaka rimwe mu mashyaka agize amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi buri mu Rwanda kandi turi rimwe mu mashyaka avuga atangaza akandika yuko aharanira demokarasi. Twumva rero yuko amashyaka menshi atavuga rumwe na FPR yose ahuriye ku kintu cyo gushaka ko u Rwanda ruba igihugu kiganjemo demokarasi aho amahame ya demokarasi ariyo ayobora igihugu. Urumva rero icyo kintu duhuriyeho kizatuma urugamba rwihuta rwo kugira ngo igihugu cyacu kibe igihugu kiyobowe hakurikijwe amahame ya demokarasi. None se ubwo ngubwo ko muhuriye kuri icyo kintu cy'ibanze hari n'ihuriro mujya muhuriramo, hari ahantu mujya muhuriramo mushobora kuganiriramo kugira ngo murebe niba imbaraga zanyu zishobora kugana kuri icyo cyifuzo mwese muhuriyeho ku buryo wenda bubihutiye. Nibyo nakubwiraga, amashyaka ni menshi cyane, amashyaka arwanya FPR ni menshi ariko ubwinshi bwayo ntabwo ari ikintu kibi kubera yuko urabona impamvu zayo zo kuba menshi kwayo biterwa n'amateka. Urabona u Rwanda n'abanyarwanda ni igihugu n'abantu babayeho mu gihugu kitigeze kigira demokarasi cyashigishwe n'ubutegetsi bw'igitugu mu mateka y'u Rwanda yose. Noneho kubera iyo nyota ya demokarasi bituma abantu basohora ibitekerezo byabo mu buryo bwo gushaka yuko u Rwanda ruba igihugu cyuje demokarasi kigendera kuri demokarasi noneho bakabigaragaza mu gushinga amashyaka noneho yose niyo ituma yose ubona ahurira kuri iki kintu cya demokarasi. Nta shyaka nzi na rimwe ridashaka yuko u Rwanda ruba igihugu kigendera kuri demokarasi. Kuba rero abantu bose batekereza icyo kintu birimo biradufasha kugira ngo ubu turimo turaganira ku buryo urabona niyo abantu batabasha kumvikana ku bintu byose si ngombwa ko abantu bumvikana ku bintu byose ariko icyo kintu cyonyine cy'amahame ya demokarasi nta shyaka na rimwe nzi rivuga yuko ridaharanira demokarasi mu Rwanda. Icyo rero ni ikintu gifite kuduhuza vuba
kugira ngo dushingiye ku mahame ya demokarasi noneho ibindi byose tubikore mu buryo bushobora kwihutisha urugamba rwo kubohoza urwanda n'abanyarwanda noneho urwanda rukaba igihugu koko kigendera kuri ayo mahame ya demokarasi abanyarwanda twese twifuza. Dr. Anastase Gasana, icyo kintu uvuze ni ikintu gikomeye cya demokarasi. Nabo ngabo mwifuza gusimbura barakivuga, bavuga ko banacyubahiriza, bavuga ko n'amahame ya demokarasi bayagenderaho, nk'iyo bavuga iby'amatora turaza kubigeraho. Urebye iki imyitwarire y'abanyapolitike b'abanyarwanda, nkurikije ibibazo mbona abantu bibaza ari nabyo ngira ngo nkunyuriremo urebe uko wabisubiza, usanga ari ibintu bishobora kuba bitesha icyizere abanyarwanda bari bafitiye abanyapolitike banyuranye. Kuko reka duhere nyuma ya jenoside, hagiyeho guverinoma yitwa iy'ubumwe. Hari abitegereje nyuma y'igihe kitarenze umwaka cyangwa umwaka urengaho gatoya, basanga ntabwo uko batekerezaga ubutegetsi bukwiye u Rwanda ariko bari kubibona mu bihe by'icyo gihe. Muri za 1995 ni uko nguko ba ministre Seth Sendashonga bavuye mu gihugu batishimiye imiyoborere uko imeze, nuko ba ministre w'intebe Faustin Twagiramungu yavuye mu gihugu, ndetse na ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana uri ministre w'ububanyi n'amahanga, nawe ni uko nguko. Uwe rwose nta nubwo yarengeje amezi atatu yarebye ubutegetsi, abona ntabwo ariko nguko yabutekerezaga, ahitamo kwigendera. Hari abandi byafashe imyaka igera ku icyenda nk'uko wabidusobanuriye, kuko wowe wafashe icyemezo mu mwaka w'2003, urumva n'imyaka icyenda. Ibyo bintu abanyarwanda wumva badakwiye kubyibazaho, ukuntu abantu bagera ku myaka icumi, ku myaka cumi n'itanu, kuko n'ubungubu ejo wakumva undi wahagurutse akavuga yuko atakemera ubutegetsi uko bumeze, nyamara ubutegetsi bumaze imyaka ingahe? 24. Ibyo bintu kugira ngo abanyarwanda bave mu rujijo, wabisobanute Dr. Anastase Gasana, kugira ngo umunyarwanda avuga ati koko uyu muntu ni umunyakuri, kubera yuko ibyo atubwira turabona bishingiye aha, ariko se umunyarwanda yamugirira icyizere ate mu gihe bishobora no kuba byamufata imyaka 20 kugira ngo abe yavuga ko ubwo butegetsi atabwibonamo cyangwa butabereye abanyarwanda? Kuki imyaka ibaye ingana gutya hakiri icyo kintu navuga gisa nko kutagira ukuri ku gice kimwe cy'abanyapolitiki b'abanyarwanda? Urakoze cyane. Ndumva abantu ntago bakwiye kwitiranya igihugu n'ingoma runaka. Ushobora gukorera igihugu ariko udakorera ingoma runaka, yaba ingoma ya FPR Inkotanyi, yaba ingoma ya MLND, yaba ingoma iyo ari yo yose. Noneho wazasanga ya ngoma hari ikabije gutana ku bintu byari bikwiye gukorerwa u Rwanda n'abanyarwanda, noneho iyo leta iyo regime ukayibisa ukayivamo. Birumvikana yuko buri wese arumva yuko u Rwanda ntabwo rwigeze ruba igihugu demokratike ku buryo uvuga ngo umuntu ni wa uri muri iyo guverinoma ngo uravuga cyangwa se ushobora kuvuga ibyo ushatse cyangwa se gukora ibyo ushatse cyangwa se kuba wanenga iyo guverinoma n'ubwo butegetsi. Kubera ko ari ubutegetsi bushingiye ku gitugu, ubwo butegetsi imikorere yabwo irazwi. Waba ushaka ko uburimo wese avuga ibyo bushaka ko iby'ubwo butegetsi bushaka ko ari byo bivugwa, ibyo budashaka ko bivugwa icyo gihe ntawe ubivuga uwo ari we wese. Urumva rero icyo gihe rero bisobanura impamvu ibintu byagiye bitinda, abantu bagiye batinda kubasha. Ikindi ni uko n'ubwo butegetsi
bw'igitugu hari ibyo biba buhisha abantu bose batabona. Noneho ntihabe na coordination, ntihabe no guhuza ibitekerezo hagati y'abakagombye kubibona, wenda bose bakaba bafatira icyemezo rimwe. Ibyo byose rero uko guhuza ibitekerezo iyo coordination kubidashoboka, kuko muri leta y'igitugu ntishoboka nyine, kuba nta ushobora kuvuga ibitekerezo bye nk'uko abyumva cyangwa se ngo abe yagira ibyo anenga, ko bidashoboka. Ibyo byose iyo ubiteranirije n'ikindi no kuba utakwitiranya igihugu n'ingoma runaka, no kuba ugomba kuzirikana yuko igihugu nicyo ugomba kureba ubwa mbere n'abanyarwanda, noneho ibindi bikaza bikurikiyeho. Ibyo byose iyo ubiteranyirije hamwe ubona impamvu abantu bagiye bavuga bati umwaka avuga ati njyewe mbivuyemo iki gihe gitandukanye n'icyundi gitandukanye n'icyundi. Hari igihe ushobora no kuvuga uti reka ndebe wenda bariya abantu bashobora kuba ari uko batazi uko igihugu kigomba kuyoborwa, abantu bavuye mu ishyamba ukabaha benefice du doute, ukavuga uti turebe wenda bizashira, tugerageze kurwaza ibintu bishobora kujya mu buryo biraterwa n'impamvu yuko abantu nibize nta training babonye, nta myitozo bafite yo kuyobora n'ibindi. Ariko noneho nyuma ukaza kubona yuko ntabwo ari ibintu biba kubera yuko abantu batabizi, ahubwo ni ibintu abantu bakora babishaka babigendereye. Ikibazo FPR nta nkuko nayo ubwayo byivugira ntabwo ari ishyaka rya politiki. Ubundi ikintu kiranga ishyaka rya politiki rirangwa no gufata neza abaturage, kubera ko riba ribashakamo ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere riba ribashakamo abayoboke, icya kabiri riba ribashakamo imisanzu, icya gatatu riba rishaka mu baturage amatora. FPR yo kubera ko atari ishyaka rya politiki, iyo si uko ikora ni umuryango w'iterabwoba no kwica abantu. Noneho igakoresha iterabwoba no kwica abantu, igakoresha igitugu, akarengane n'urugomo kunyereza abantu no kubica no kubambura ibyabo nk'intwaro ya politiki mu gukoresha tora ha tora uyu. Ibintu byose bikoreshwa agahato. Aho rero niho ikibazo kiri, nicyo kibazo abanyarwanda bafite, nicyo kibazo akarere gafite, nicyo kibazo Afurika ifite, nicyo kibazo isi yose ifite. Nuko iyo ikeka yuko FPR ari ishyaka rya politiki, ntabwo ari byo. FPR yitwikiriye uruhu rw'ishyaka rya politiki, ariko ntabwo yitwara nta nubwo ikora nk'ishyaka rya politiki. Ibyo bavuga ku manywa si ibyo bakora nijoro. Bagira gahunda yanditse yo kubeshya abanyarwanda n'amahanga, bakagira n'ibindi bakora nijoro biriya byo kwica abantu, kwambura abantu amasambu yabo, kubuza abantu guhinga ibyera mu masambu yabo kugira ngo babicishe inzara, kubasenyera amazu n'ibindi byose bibi uzi bakora. Ibyo byose bakora si ibyo bavuga. Ntugomba rero kwita ku byo bavuga, ugomba kureba ukitegereza ibyo barimo bakora. Ariko abibeshye ya umbabareye nguce mu ijambo Dr. Anastase Gasana, ibyo uvuga abantu barabikurikiye, ariko noneho tujya tubona nk'abantu bavugaga rwose batangaga ibitekerezo nk'ibyo byawe bavuga bati ntabwo imyaka yakabaye igera kuri 24 igihugu kikiri mu bibazo nk'ibyo ngibyo navugaga, abantu batagira amazi meza yo kunywa, abantu ahubwo bari mu bukene bwa bundi bukabije bushobora no gutuma barwara amavunja kubera isuku nke no kutabona uko bisukura, n'ibindi bibazo by'uruhuri nakomojeho mbere. Ariko ibi ntibijya bibuza yuko tubona bamwe mu banyapolitike banengaga buriya butegetsi ejo wumva babwinjiyemo kubera yuko babahaye nk'umwanya runaka. Hari ngira ngo hari nongera ngo mbarize ikibazo, bumvise yuko twari dufite gahunda yo kuganira,
wakomoje ku ifoto uziko kuri za réseaux sociaux kuri ku mbuga nkoranyambaga bakunze kukubaza cyane bakubwira bati aho wowe ntabwo bashoboraga nawe kuba baguha umwanya ukaba wahindura imvugo yo kubanenga yo kugaragaza yuko ubutegetsi butifashe neza ahanini ifoto bakunze kugushingiraho ni ya yindi wibuka yo muri Rwanda Day ishikago muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho nyine bakubona wari kumwe na nyakwigendera Louise ya inyumba hanyuma uri gusuhuzanya na Paul Kagame abantu bakaba baribajije nyine ukuntu wari wageze muri iyo nama ariko ikibazo si no kujya muri iyo nama ahubwo bo bavuga bati kuko umuntu ashobora kujya no mu nama akanababwiriramo yuko hari ibyo abona bitagenda neza kandi akanerekana n'uko byakosorwa ahubwo ikintu abantu babashaka kubaza ni ukumenya niba hatarabuze gatoya ngo nawe ube wamera nk'abanyapolitike bandi banenga uyu munsi ariko ejo bakaba binjiye mu butegetsi ahubwo bakavuga ko aribwo bwa mbere mu miyoborere urebye kuri iri ya rencontre ya Chicago ubwo hari mu mwaka wa 2011 yes inyumba hari kuri iyo foto uvuga aho ndi kumwe na inyumba ndamukanya na Perezida Kagame ni inyumba na Perezida Kagame bari banshatse nyine kugira ngo tuganire tuvugane uburyo nasubira mu Rwanda nta nubwo ari wari hari yenyine hari na wari ministre w'intebe Rwigema Pierre Celestin Rwigema we yaragiye sibyo ariko yewe nababwiye yuko nagiye muri politique muri 1991 ndwanya ivanguramoko mu Rwanda ibintu bya Hutu Power kuko ntabyemeraga Hutu Power ibintu byo gupyinagaza cyangwa se gutsikamira no kurenganya abatutsi nubwo ntari umututsi bwose ariko numvaga ari ikintu kibi noneho babwira ko ntakumva ukuntu noneho Hutu Power yasimburwa na Tutsi Power nayo ikaza ije kurenganya umuhutu noneho ugasanga urenganywa niwe wahindutse mbere yari umututsi ubu ni umuhutu ariko ibindi byose ni kimwe mubare ko ibyo ngibyo ngewe ntabishyigikira ubu rero nabwe nababwiye yuko ntashobora ntari bene wa muntu ushobora kugenda kujya kuvumba iwabo gutaha ku muntu mu gihugu cye ni byiza ni igihugu cyanjye ni cyawe n'icyo ndi wose gutaha ntako bisa umuntu abashije gutaha ariko agataha muri mu buryo bwiza butunganye nta gutaha umeze nk'ugiye kuvumba iwanyu nababwiye ku byo ngibyo bitashoboka hari abahita bakeka yuko wenda batakwiyemereye nk'umwanya runaka wumvaga yuko wabasha kugiramo ijambo ko ari ibintu nk'ibyo ngibyo baba bibeshya baribeshya kuko n'ubundi nasezera muri 2003 uwo mwanya nari nkufite ariko narawuretse kubera ko nabonaga yuko ntaho uzangeza nta naho uzageza u Rwanda n'abanyarwanda mu 2003 nari nkufite ndetse urenze n'uwo nari mfite icyo gihe n'uwo nariho icyo gihe ariko mu masegonda nka 30 watubwira kuko harabibaza bati aho ntiyasezeye icyo gihe mu 2003 kubera ko yari yahamagajwe i Kigali ariko agatekereza yuko ashobora kuba agiye kuvanwaho icyizere atarasezererwa noneho ahubwo agahita akaba asa nk'aho yabiteye imboni agahitamo kubatanga ahubwo avuga ko asezeye ku butegetsi bwabo ubasubiza ikibo ntabwo ari byo aba ni abatazi ukuri ariko hari abakuzi bakoraga muri perezidansi y'u Rwanda barakuzi na barahari hano hanze bamwe bari no mu mashyaka atavuga rumwe na FPR abazi ukuri barahari nanjye ndakuzi ntabwo byari byo mu 2003 nari mfite gukorera u Rwanda mu mwanya usumba n'uwo nari ndiho icyo gihe ariko
kubera ibibazo byari bihari nabonaga n'amaso yanjye narangije kubona nabonaga bitajyanye na conviction politique zanjye n'ibitekerezo bya politique n'umurongo wa politique njyewe numva nagenderaho wo kutavangura abanyarwanda baba abahutu baba abatutsi njyewe mbafata kimwe ubwo rero iyo haje ibintu byo kubavangura na bamwe ku kurenganywa system ikazi barenganya abandi uyu munsi karenganya hakabirenganya ba ejo hakabirenganya bariya njyewe nahitamo gukorera muri politique itafite uwirenganya muri abo bombi ahubwo ibahuza wasezeye mbere yuko baguhamagaza cyangwa umunsi baguhamagaza kuko bari abantu bavuga ko bari ba ikigali yari yaguhamagaje ko wasubira mu Rwanda ariko nyine utaramenya n'icyo bashaka kuguhamagaza yo gusezera kwawe kwabaye mbere y'ibyo nari nkizi ntago bavuga ngo sinari nkizi nari nkizi ibyo nagomba kujya gukora nari mbizi urakoze cyane Dr. Anastase Gasana erega uri n'umuntu w'inararibonye nk'uko wabisobanuye politike ntago yitangiye muri 94 ahubwo ni muri za 91 ahubwo tunibutse yuko mu byukuri nawe warokotse ya ndege yahitanye abantu nako ntabwo ari indege yahitanye abantu gutyo ya ndege yarashwe igahitana abari bayirimo barimo n'abakuru babiri n'abakuru b'ibihugu babiri aribo Perezida Juvenal Habyarimana na Perezida Cyprien Ntaryamira iriya ndege mu byukuri yari yagiye mu nama y'i Dar es Salaam iriya ndege nawe washoboraga kuyigarukamo ahubwo ndagira ngo natwibutse kuko burya abantu bajya bitiranya n'icyari cyatumye abantu bajya muri iriya nama wari tubwira muri make ahubwo natubwire n'ukuntu iyo ndege wagomba kugarukamo utayigarutsemo urakoze cyane byarashobokaga ko iyo ndege nashoboraga kubona arayigarutsemo njyewe na mugenzi wanjye ministre Munyagize Faustine twari turi kumwe ko niwe twari twajyanye byarashobokaga ko twashobora kuyigarukamo koko nk'uko tujya gusinya amasezerano ya Arusha ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 8 1993 twagiye mbere ariko nyuma twagarutse mu ndege ya perezida byarashobokaga rero ariko icyo gihe ntago siko byagenze icya mbere nuko iyo ndege ntago ariyo nari nagiyemo njya i Dar es Salaam icya mbere nuko ni i Dar es Salaam ntago hari abantu benshi babivangavanga batanabizi bavuga ngo ni Arusha ntago ari Arusha ngo perezida yaravuye gusinya amasezerano y'amahoro ya Arusha ntago ari byo ni inama yari inama y'abakuru b'ibihugu bo mu karere k'ibiyaga bigari i Dar es Salaam ntago ari Arusha yewe nagiye i Dar es Salaam nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga nagiye i Dar es Salaam ku itariki kuwa mbere ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 4 nge ndi kumwe na mugenzi wanjye ministre Munyazesa Faustine wo muri MRND tugiye gutegura inama nk'aba ministre tugezeyo ubwo twagumyeyo ku itariki ya 5 kwa 2 twariyo none ku wa 5 nimugoroba abaperezida baraza kwa 3 kwa 5 nimugoroba kwa 5 ku itariki ya kwa 2 itariki eshanu abaperezida kuko inama yabaye ku wa 3 mu gitondo yego urumva baje umunsi ubanzirizaho baje ku itariki eshanu ari perezida Habyarimana na perezida wa Uganda n'abandi baperezida bose baje ku itariki ya 5 nimugoroba bararara buratya bakora inama twagiyemo nk'abaminisitiri duherekeje abaperezida muri iyo nama ubwo hari ku wa 3 itariki ya 6 baje ya 5 noneho inama irangiye barataha abaperezida bose barataha ariko twebwe nge na minisitiri Munyazesa kubera ko twari dufite ka kadege ka Air Rwanda sinzi niba ukibuka Twin Hotel ntabwo yashobora kuguruka nijoro yagomba kuguruka ari ku manywa gusa noneho twebwe ko twari twaje ku wa mbere itariki enye z'ukwa 4 twagomba gusubirayo itariki inama irangiye bukeye ku itariki ya 7 ari ku wa 4 noneho ku wa 3 abaperezida bo kuba bari bafite indege nyine ari indege zikomeza amajeti nyine zishobora kugenda kuguruka igihe cyose haba amanywa haba nijoro bose bari kubuye barataha mu bihugu byabo
noneho twebwe twagomba kuza ku itariki ya karindwi njyewe na mugenzi wanjye Minisitiri Munyazisa Faustine wo muri Yemirende wari Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu urumva rero nk'uko bivuze iyo wenda indege ya Perezida w'u Rwanda iyo hataza kuzamo na Perezida w'u Burundi n'abaminisitiri be wenda byarashobokaga yuko Perezida avuga ati abaminisitiri baze tugende iyo ndege izazane abandi bandi bari muri delegation kuko ntabwo ari twasigaye twenyine hari na ba Runyinya Dr. Runyinya barabwiriza wari umujyanama wa Perezida Habyarimana mu byerekeranye n'ubukungu nawe yarasigaye yarahari hari Major Mageza wari directeur wa protocole ya Perezida nawe twarasigaranye aho ngaho i Dar es Salaam nawe yarahari n'abandi ntabwo ari twasigaye twenyine ahubwo tubwire icyaje gutuma nyine Perezida Cyprien Ntaryamira biba ngombwa na bamwe mu baminisitiri be biba ngombwa yuko bajyana na Perezida Juvenal Habyarimana mu ndege byagenze bite kugira ngo yabo abari yitarabajyanye kuko nicyo cyatumye nyine mwebwe bababwira bati mbo birahindutse mwebwe muzagenda mu bundi buryo Oya twebwe twashoboraga no ku indege ya Perezida w'u Rwanda yashobora no gusubira mu Rwanda itatujyanye ku bundi siyo yari yatuzanye Yego. twashobora no gusubirayo mu yatuzanye ariko twagomba gusubirayo tariki ya karindwi kubera ko nk'uko twabivuze iriya ndege ya Air Rwanda y'icyo gihe yagurukaga ku manywa gusa ntabwo yagurukaga nijoro kandi yagombaga guhagarara ahantu hamwe nibura Mwanza ikongera ikanywa kerosene mbere yo kongera kuguruka igi Kigali Ariko iyo indege ya Perezida Cyprien Ntaryamira iza akaba ari iba yaramujyanye byaranashobokaga yuko mwashoboraga gusubirayo mu ya Juvenal Habyarimana ibyarashobokaga nk'uko byagenze na Arusha tujya gusinya amasezerano y'amahoro ya Arusha Perezida wa Repubulika Jenerali Habyarimana na Koloneli Kanyarengwe basinya amasezerano ya Arusha nyuma yaho niko byagenze tuba twagiye imbere muri iyo ndege ya Air Rwanda ariko nyuma twagarutse mu ndege ya Perezida dutaha mu Rwanda byarashobokaga rero none wamenya iki waba hari akantu wabashije kumenya ku cyatumye bari ba perezida bagenda mu ndege imwe kandi buri wese afite asanganywe ntacyo nabashije kumenya ubwo ni hagati y'abaperezida bombi ntacyo nabashije kumenya ni ukuvuga ko namwe mwararokotse kuko mwashoboraga rwose kugwa muri iriya ndege abantu baguyemo by'amaherere ndavuga by'amaherere kuko twibutse ko iki ngiki ngikomojeho kuko hari harasinywe amasezerano y'amahoro ya Arusha muri Tanzania hagati y'abari ku butegetsi n'abashakaga n'abataravugaga rumwe nabo barimo cyane cyane nyine ishyaka rya FPR Inkotanyi urebye n'amasezerano yabaye hagati ya Leta y'u Rwanda na FPR Inkotanyi abantu bari bafite icyizere cy'uko amahoro agiye kugaruka hari ubwo mwebwe uko mwitegerezaga uko Perezida Habyarimana yarasigaye avuga abantu banibuka n'ijambo yavuze nyuma y'isinywa ry'ayo masezerano ko yabwiye abanyarwanda ati ni ngombwa yuko abantu bumva ko bishoboka kubana mu mahoro iyo umuntu yitegereje yuko we yari yanarangije no kurahira abatari bararahiye na bagomba kwinjira muri guverinoma no mu nteko ishinga amategeko ubundi iyo witegereje we ko ari nacyo navugaga cy'uko ufite ubuhamya bukomeye mubona mu by'ukuri iyo hatabaho kiriya gikorwa cy'iterabwoba iyo hatabaho ibintu by'intambara yubuye hakaba ubwicanyi bugeze no kuri jenoside iyo abanyapolitiki hagati yanyu mwaganiraga cyane cyane mwebwe mwabonaga bya hafi impumeko yari mu banyapolitiki abafite ubutegetsi n'abashaka kubasimburaho icyizere mwari mugifite cy'uko abanyarwanda bashobora kubana mu mahoro abari hanze bagatahuka abantu bakagira uburenganzira bungana imbere y'amategeko
icyizere twari tugifite numvaga tugifite niko twese twari tugifite ariko abantu ba FPR nibo urebye muri biriya bintu bagira gahunda ebyiri ziba zibangikanye niyo mikorere yabo bagira gahunda iteka mu bintu byose bagira gahunda ebyiri zibangikanye ibyo bavuga bigaragara n'ibyo bakora byo mu bwihisho urwo ruhande rero rwa FPR mvugishije ukuri ntabwo abantu bari bakarumenya bihagije yuko ari abantu iteka bagira ikintu bakagira n'ikindi kibangikanye nacyo aho ngaho ku mpande Abatari bararumenye ubwo urashaka kuvuga nk'amashyaka ya MDR, PSD, PER n'andi yavugaga ati nyamuneka ibyo bintu by'abantu badashaka gusangira ubutegetsi nibihagarare abantu bumve ko bishoboka abuvuga bari batarasobanukirwa n'abari muri ayo mashyaka cyangwa urafite ukundi kuntu wabisobanura Oya ni muri rusange ni muri rusange na n'ubu ngubu biracyariho hari abantu benshi batazi yuko FPR ikorera muri sisiteme ebyiri imwe igaragarira abantu yo ku shyira hariya ngo abantu bayibone n'indi yo mu bwihisho y'ikuzimu ari nayo ikora ariya mabi yose tubona mu Rwanda hari abantu abavuga yuko na n'ubu ngubu hari abantu batazi yuko bafata FPR nk'ishyaka rya politiki risanzwe nk'andi yose nk'uko bavuga cyama cya mapinduzi itegeka Tanzania cyangwa se n'irindi shyaka ryose riyoboreye igihugu runaka batazi yuko FPR ari umutwe w'iterabwoba n'ubwicanyi ko atari ishyaka rya politiki ahubwo ko yitwikira ishyaka rya politiki ariko mu by'ukuri atari ishyaka rya politiki Ubutegetsi bwo mu Rwanda bufitwe n'ishyaka rya FPR cyangwa n'uwo muryango wa FPR Inkotanyi cyangwa ni ubutegetsi buri mu maboko y'umuntu umwe w'umunyabubasha mubibona mute mwebwe Njye mbona ubutegetsi buri umuntu umwe ntabwo ashobora kugira sisitemu umuntu umwe ntashobora ku umuntu umwe ntabwo ari ugize FPR afite uruhare rukomeye Perezida Kagame afite uruhare rukomeye muri FPR ariko si we wenyine hari abandi bakorana nawe kandi ni sisitemu imaze igihe imaze imyaka 24 iyogoza u Rwanda kuriya ni ukuvuga rero ntabwo bikorwa n'umuntu umwe bikorwa n'abantu benshi babyumvikanyeho niyo gahunda yabo kubera ko ishyaka ryacu DRP abasangizi turi ishyaka gacanzigo ry'imbera bose ryakira abanyarwanda bose babishaka ntawe tuheje cyangwa tuvanguye cyangwa se twishishe dufite abantu bajya batubwira bigeze kuba muri FPR kera bakatubwira iyo babajyanaga mu myitozo yabo y'indobanure zigizwe n'abatutsi gusa uko bababwiraga nibyo bababwira byose bababwira yuko ngo nagwa nk'urugero bababwira yuko ngo FPR ngo ni ngo ikorera ngo mu manyanga yayo ibihumbi bibiri ngo rero niba udashoboye gukorera mu manyanga ibihumbi bibiri byakugora gukorera FPR cyangwa se byakugora gukora muri FPR cyangwa se gukorera muri FPR ni ukuvuga yuko FPR ni mafia ni ikintu cy'amanyanga ibihumbi bibiri nk'uko navuga bo babyivugira icyo kintu rero cy'amanyanga ibihumbi bibiri cyaraje kibundikira igihugu n'umwijima wacyo nuko ngaya makuba u Rwanda rwagize kuva muri 1994 kugeza uyu munsi ntabwo rero wavuga ngo ububasha bw'icyo kintu ngo bugizwe n'umuntu umwe gusa yego ubutegetsi bwo mu Rwanda kuva bwajyaho kugeza 1994 kugeza ubu bubera u Rwanda rutegekerwa ahantu hatatu rutegekerwa mu biro bya Perezida Kagame rugategekerwa muri DMI rugategekerwa no ku cyicaro cya FPR Inkotanyi aho hantu ko ari hatatu ibindi byose
byo kuvuga ngo hari inteko ishinga amategeko ngo hari ministre w'intebe aba ministri ibyo birya byose ni umurimbo ubutegetsi naho ngaho gukorera ni kandi ibyo izonze gukoresha tu ibiro bya president Kagame DMI na ntuza na n'icicaro gikuru cya FPL aho hantu kuri hatatu hose yayoborwa n'uwo muntu umwe uvuga nyine ariko afite n'abandi bakorana byo ngo bafite leta yabo yikuzimu ihora ibangikanye n'iri yubona irimo premier ministre w'igishushanyo witwa Ngirente n'abandi abari igishushanyo kirabo ariko leta yikuzimu ikora naho ngaho ikorera none reka nse n'ugaruka ku bintu wagiye wibonera byashoboraga kuvamo impinduka nziza nkuko bamwe mwari mubifiteho icyizere muri ya myaka za 93 amasezerano y'amahoro ya Arusha amaze gusinywa muri izo za 94 ba president Habyarimana bamaze kurahira wagiye uduha ingero zaho nubwo wowe wari ku ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ariko waduhaye ingero z'ukuntu mwagendanaga mugiye iyo ngiyo za haba Arusha haba i Dar es Salaam mukagendana mu ndege mukaba mwagarukana yaba na president mutavugaga rumwe nawe mukaba mwarajyanaga mukaba mwagarukana ngira ngo ibyo ngibyo ubwabyo bigombe kuba biri mu bintu byatangaga isura ko nta kidashoboka ungarutse kuri president Habyarimana mwabonaga yariyemeje koko iyo mpinduka kuyemera ndetse n'abari bamukikije mu byegera bye ya twabonaga bishoboka demokarasi urebye yari yatangiye demokarasi yari yatangiye urumva deja umugiye hagiho leta irimo abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwariho narena n'ishyaka rimwe rukumbi ryari ryiriho burya ni demokarasi iba yatangiye demokarasi yari yatangiye rwose yaje kuko mu nama y'abaminisitiri ntabwo watinyaga kuvuga icyo utekereza ku kibazo runaka n'uburyo ubona cyakemurwa ariko mu buryo butandukanye nuko perezida wa repubulika abibona washobora gutanga ingingo yawe y'uburyo ikibazo runaka cy'igihugu cyakemurwa ariko utagombye gutegereza ngo perezida arabitekerezaho iki ngo nimvuga ibitandukanye na perezida ndagatoye ndararamfuye baramfunga ndagira nte urumva byari byatangiye hari icyizere rero nibyo nigeze kubikomozaho mvuga kuri rya jambo perezida Juvenal Habyarimana yavuze nyuma y'isinywa ry'amasezerano y'amahoro no gusangira ubutegetsi amasezerano y'amahoro ya Arusha ni ijambo wumvaga riganisha ko abanyarwanda bagomba kumva ko baba abari basanzwe imbere mu gihugu batabona ibintu kimwe baba n'abagomba kuzatahuka ko baba n'abari ku butegetsi bose ko bagomba kumva ko basangiye gupfa no gukira mu gihugu cyabo ariko se nanone ubona abari hafi ya perezida Habyarimana ibyo bintu nabo bari baragerageje kumva ko ariko bikwiye kugenda iki ndagikomozaho kuko iyo tugeze kuri tariki ya 6 z'ukwa kane hakavugwa kiriya kibazo cy'imbarutso yongeye gutuma hubura imirwano n'ubwicanyi bwageze kuri jenoside abari ku gihande cya FPL Inkotanyi bavuga ko ngo hari abatari bishimiye ko perezida Habyarimana yemera yuko ubutegetsi haba impinduka ubutegetsi bugasangirwa demokarasi ikinjira mu gihugu ko abo ngabo bashobora kuba ari bo baba baragize uruhare muri kiriya gikorwa cy'iterabwoba cyo guhanurira ndege mwebwe mwari hafi mukurikirana ibya politike ibyo bintu mubona byaba bifite ishingiro njye mbona nta shingiro bifite iriya ndege mbona yarahanuwe n'abantu ba FPL Inkotanyi kuko nibo bari bafitemo inyungu zo guhanura iriya ndege inyungu bari bafitemo ni ukugira ngo bafate ubutegetsi bwose bwe gusangirwa ibyo bavuga yuko perezida Habyarimana atashaka gusangira ubutegetsi n'abandi bantu urumva n'ibyo bamushyiraho ariko mu by'ukuri nibo batashaka ahubwo kubusangira nawe noneho bahitamo kumwica kugira ngo noneho ubutegetsi babutware bwose
noneho iyo baza ni iyo baza kuva bashaka gusangira ubutegetsi nyuma yo kubutwara ibyakurikiyeho ubwabo birabarega uko bategetse u Rwanda kuva muri 1994 kugeza uyu munsi birabarega yuko aribo bamwishe kuko ntabwo bigeze bashaka na n'ubu tuganira ntabwo bashaka kugira uwo basangira ubutegetsi nawe barashaka Tutsi power mu Rwanda ubutegetsi bwubakiye ku ivangura moko mu Rwanda niyo nkingi y'ubutegetsi bwa FPL mu Rwanda ariko uretse nk'iryo sesengura ukora ushingiye kubyubona mu myaka igera ku 9 wamaze muri buri butegetsi hari akanunu katari ibyo kugendera gusa kucyo na kwita gucishiriza hari akanunu k'ibimenyetso wowe wabashije kubona nk'umuntu wari mu butegetsi bufitwe na FPL Inkotanyi ibintu bifatika koko bitari kuvuga ngo nkurikije ko nkurikije ibyo mbona hari icyo wabitubwiraho Dr. Anastase Gasana wenda warumvise ababyigamba wenda hari ahandi hantu wabashije kubona ikintu koko gifatika abigamba kuba hano indege se yego nayigize ngo uravuga mu byose muri rusange biriya byuko aribo bahanuye indege ya Perezida Habyarimana ntabwo nigeze numva bo babyigamba numva n'amatwi yanjye ariko hari abagiye babimbwira bumvise abantu bo muri FPL bigamba ko aribo bahanuye indege ariko jyewe ntabwo nagize uburyo bwo kubyumvira n'amatwi yanjye urumva uko bakoraga mu by'ukuri kuko tutari hari ibyo bitaga ngo abantu babo kubera ko tutari abantu babo hari abo bita ngo ni abacu ngo se hari abacu bahari abacu abacu niyo mvugo bakoresha twe rero kubera ko tutari ababo hari byinshi bavugaga batavugaga iyo twabaga twumva kugira ngo nyine babiduhishe wenda na guhanga urugero buriya batera Kongo muri 1996 Perezida Bizimungu ntabyo yari azi nanjye nari minisitiri w'ububanyi n'amahanga nari mu Rwanda sinari nanagiye mu mahanga wenda ngo uvuge uti ntiwari uhari wari wagiye mu kazi mu Bushinwa cyangwa se mu kindi gihugu ya nari impari ariko sinanjye sinabimenye urumva de ubwo ni mu gihe habaye nk'ikintu nk'icyo ngicyo ugasanga kizwi n'abantu bamwe gusa abandi ntacyo bigeze bamenyeshwa nta n'icyo bazi kugeza kibaye ibyo ngibyo bitangira kugushushanyiriza uko FPL ikora n'uburyo igira sistemu z'imbangikane ibintu ibangikanye ibintu bimwe bigaragarira abantu n'ibindi ikorera mu kuzimu none Dr. Anastase Gasana hari ikintu hari ijambo mukanya ukoresheje kandi ngira ngo wenda nta nubwo wanarikoresheje rimwe byo kwerekana yuko ari ubutegetsi bw'ubwoko bw'abatutsi unanavuze unakoresheje n'ijambo ryo kuvuga ngo power ntutsi ubivuze gutyo tukaba tubona mu bantu bataka harimo n'abatutsi mu barengana bavuga yuko bazira yuko bashobora kuba bagize icyo banenga cyangwa se batagenje nk'uko FPL byifuza mu bantu bashobora kuba baragiye bagira akaga muri ibi bihe turimo naho hakaba harimo no mu mpunzi rega no mu mpunzi hakaba harimo amoko yose mu bantu bafunzwe imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ivuga ko barengana harimo n'abatutsi atari ubwoko bumwe bw'abahutu ubwo ngubwo koko abatutsi bakumva uvuga yuko ari ubutegetsi bw'abatutsi ari power ntutsi ubwo ntibakumva yuko wiyibagije ko mu barengana harimo amoko yose
baribo babyirenga baba baribo birengagiza ibyo bazi none se twebwe twarwanyije Hutu Power turi abahutu turayirwanya tuvuga yuko rwose Hutu Power twebwe tutayemera kubera ko tubona ari mbi ko irenganya abatutsi ariko ntitwara abatutsi twara abahutu so kuki se noneho niba hari ubutegetsi Tutsi Power irenganya abahutu bene kariya kageni abo batutsi uvuga ahubwo kuki bo batahaguruka nabo ngo barwanye iriya Tutsi Power ko bazi neza kwihari niko babigenza bamushahidi nicyo bafungiwe bamushahidi nicyo bafungiwe ba Diane Rwigara nicyo bafungiwe n'abandi bose ntarondora abari mu buhunzi harimo ntagara abahutu gusa harimo n'abatutsi kandi nabo bahaguruka bakavuga bati buri ubutegetsi bukwiye guhinduka hakajyaho ubutegetsi bukorera inyungu rusange z'abana bose b'u Rwanda mu arimo kose arimo n'icyo nashakaga kuvuga wakomeza umbabare nari guciye mu ijambo uyo ndabyumva ariko wibuke ko na Hutu Power ntago yarenganyaga abatutsi gusa hari n'abahutu yarenganyaga ariko noneho umwihariko ukaba ku batutsi na Tutsi Power ni kimwe ntabwo irenganya abahutu gusa abahutu ni umwihariko ariko noneho noneho ku buryo bwo kumpande ikagira n'abatutsi irenganya barobanuwe kubera impamvu runaka impamvu runaka urumva birasa ntabwo rero wavuga yuko ngo mu Rwanda icyo kibazo mbarije kimaze nko kuvuga yuko mu Rwanda nta Tutsi Power ihari wabona ko idahari kereka utafite amaso yo kubona oya nabazaga nti wavuga ko ari ubutegetsi ntutsi ni ukuvuga ko yahita avuga ati hari abatutsi nyine batakibwibonamo ni ukuvuga ko kuri bo baba babona yuko umuntu yirengagije yuko hari n'abatutsi barengana atari abahutu barengana gusa ko mu banyarwanda mu moko yose abatavuze rumwe na buriya butegetsi bashobora kubizira nicyo ngicyo ndagira ngo mvuge ariko wakomeza ibisobanuro byawe rwose kwari ukugira ngo gusa numve ko wasobanurira abantu kurushaho ya icyo bagomba gusobanukirwa nta abantu bibwire ko habayeho Hutu Power gusa Hutu Power yabayeho kandi wavuga n'uburyo uyirwanya wayirwanyije ukumva abantu barabinezerewe ariko nawe wavuga Tutsi Power bati ugomba uko mu rusyo akoma n'ingasire urumva umugani nyarwanda niko ubitwigisha ko niba ukomye urusyo ugomba no gukoma ingasire ntabwo rero wakoma urusyo gusa ugomba gukoma n'ingasire noneho wajya gukoma ingasire wa wundi wo kungasira agahaguruka toyati kandi noneho mu gihe wakomaga urusyo wavuga ati abiriya nibyo wabishima ndumva urumva harimo kwivuguruza niba Hutu Power ari mbi na Tutsi Power ni mbi yombi ni bibi tubyirinde buri wese munyarwanda wese yirinde Hutu Power yirinde na kubaka Hutu Power yirinde no kubaka Tutsi Power kuko byose n'ibisenya igihugu ntago bicyubaka twebwe mu ishyaka ryacu DRP abasangizi icyo dushaka ni ugukuririza demokarasi no gukuririza mu gihugu cyacu cyose isangira ry'ibyiza by'igihugu n'ubutegetsi bwacyo nta vangura hagati y'abahutu n'abatutsi ribayeho ese nk'ubu ngubu nyine ndagira ngo mu ishyaka ryanyu mutubwire mubona umuti waba uwuhe kugira ngo mu myaka iri imbere cyangwa mu mezi ari imbere mubona ubutegetsi mwebwe mwumva bwaha buri munyarwanda wese kumva ko atekanye mu gihugu cye ko agifitemo uburenganzira ko adashobora kukirenganiramo mwebwe mubona byagenda bite kugira ngo nibyo ikibazo cy'amoko nta wagihakana cyabayeho ntikirashira ariko si nacyo cyonyine gusa ikibazo abenshi bakunze kuvuga yuko ari cy'uko abageze ku butegetsi usanga ari abantu bakeya bagerageza kwikubira ibyiza by'igihugu abatavuze rumwe nabo bakaba bahasiga ubuzima ariko tugarutse kuri icyo kijyanye n'ikibazo cy'amoko mwabigenza mute kugira ngo gikemuke burundu kugira ngo niba abageze ku butegetsi hari abahutu
abatutsi bo kumva ko umutekano wabo ushobora kuzangwana cyangwa uburenganzira bwabo bushobora kuzaba bugerwa ku mashyi cyangwa ko nta mahirwe bazaba bafite yo kuba bagera ku myanya yo hejuru mu butegetsi cyangwa n'ikibazo cyo kugira ngo habe habaho ingabo z'igihugu ntihabeho ingabo z'uyoboye igihugu ibyo bintu umwe mwona byagenda bite kugira ngo ejo bundi hazaboneka umuturambye icya mbere wenda naguha nk'urugero ku gihugu cy'u Burundi Perezida Nkurunziza yoboye Burundi kuva mu 2005 amaze kuba perezida ikintu cya mbere yirinze ni kandi yabaye perezida nyuma y'intambara urabyibuka ariko nk'umusirikare afite n'abasirikare be ba CNDD FDD yabujije ikintu cyo guhora kujya kwica abantu afite hari abatutsi b'i Burundi bishe se muri 72 bishe papa wari umwe mu bashinga amategeko b'icyo gihugu ntabwo yagiye abiraremo ngo abice buyo yarahari uwitwa Artemo Simbananiye wari ministre w'ubanye n'amahanga w'icyo gihe wavugiraga leta y'u Burundi yamamaza ibyo byo kwica abahutu b'i Burundi bari mu butegetsi bw'icyo gihe arahari na n'ubu Burundi arahari ntabwo yashobora kubabwira ati mugende mu mwice ariko ntiyagiye muri ibyo we yashatse kunywanisha abarundi kandi abaharugari kugira ngo abarundi bose baganire ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi batakivugira mu matamatama bityo bibabera nk'umuti w'ikibazo cyabo kutagihishira no kujya bakiganiraho bafite badakebaguza cyangwa se batavugira mu matamatama wabonye ko ejo bundi byabafashije mu 2015 bamatse ibihugu abakoloni n'abafatanyije nabo bashatse gukora iyo kudeta babasha kuyiburizamo mu mateka y'ibihugu byose n'ubwa mbere umuperezida uri hanze agaruka mu gihugu akaburizamo kudeta yamukorewe ikindi babashije kuburizamo jenoside y'abatutsi yari yateguwe kubera iki kubera nyine yuko iyo myaka icumi bamaze baganira ku kibazo cyabo cy'amoko hututsi yarabahaye rugari ngo bajye bakiganiraho badakebaguza byabereye nk'umuti wo kubasha kubana neza bashatse yuko abahutu n'abatutsi bicana byaranze ndo nkurumva yuko iyo byo byose ni ingero nziza zitwereka yuko natwe dushobora gukora wumvise uriya Dan Munyuza avuga yuko bananiwe kwica Perezida Nkurunziza kubera yuko igisirikare cye cy'u Burundi kivanzemo abatutsi n'abahutu none bikaba byarabananiye kumwica ibyo byose ni ibikwereka yuko hari icyo umuntu ashobora gukora mu buryo umuntu yagarura abanyarwanda hamwe twebwe rero mu ishyaka ryacu DRP abasangizi mu mahame remezo y'ishyaka ryacu twashyizemo yuko mu gihe hazajyaho leta yo gusimbura iriya leta mbi ya FPR Inkotanyi iyo leta tukaba tuyifitemo uruhare hamwe n'abandi bagenzi bacu b'amashyaka atavuga rumwe na FPR twavuze yuko tuzashyiraho leta yo kugangahura igihugu iyo leta yo kugangahura igihugu ikazaba igizwe na sensibilité politique zose zo mu Rwanda yaba ari nk'inzi bacyuho none tubwo ntimwashyiramo na FPR mwayishyiramo cyangwa ntimwayishyiramo bavuze ko leta yo kugangahura igihugu yego FPR nayo mwayishyiramo cyangwa nta nayo twayishyiramo ariko twashakamo abantu bagendeye kure kandi banagaya biriya bintu byo ku iriya politika yo kwica abantu kandi barahari bose ntabwo ariko bakunda ubwicanyi ntabwo ariko bose ari bakinywa amaraso hari ababigendeye kure na n'ubu bakibigendera kure banabirwanya mu mutima wabo ariko babuze uko babigenza twanavuze yuko iyo leta tuzashyiraho ingando zo gufasha bariya bantu bo muri FPR kuva muri biriya byabo byo gukemura ikibazo cyose bakoresheje ubwicanyi ariko tuvuga ko izo ngando z'abantu zaba zigenewe abakuru ba FPR uhereye kuri Kagame ukamanura ukajyana hasi bose n'abakada babo ni iki ko izo ngando zizaba zibagenewe ariko natwe tuzaba tuzirimwo kuko natwe dufite ibyo twazigiramwo kandi natwe kuzibamwo bifite icyo byamarira
bariya ba Kagame n'abandi na Rutaremara n'abandi mukumva neza ishingiro ry'ibibazo by'u Rwanda n'uburyo byabonerwa umuti abantu baganiriye kuri kukuri kw'ibibazo by'u Rwanda bakava mu kinyoma bakajya mu kuri. None uko usobanura izo ngando ko ari nako FPR isobanura izikoresha uyu munsi Dr. Anastase Gasana? Ntabwo ari byo kuko nakubwiye ko FPR yo ikoresha ikinyoma, nakubwiye ko iteka igira system parallele, igira ibintu by'imbangikane bibiri, igira iby'ibeshya, ibyivuga ku manywa n'ibyikora nijoro. Ibyo FPR ikora ntabwo ari ibyivuga si byikora. Twe rero ntabwo tuzaba dukora nka FPR, twewe ntituri FPR, twe tuzaba ibyo tuvuga ni nabyo tuzajya dukora. Ariko hari ikintu ngira ngo tuvugane kijyanye n'ukuri abantu badakwiye guca ku ruhande. Iyo tugeze ku bibazo by'amoko, hari abavuga ko abahutu ari bo benshi, abatutsi akaba ari bake, ariko bose ko bakwiye kugira uburenganzira mu gihugu cyabo nta wugize ipfunwe na gatoya. Hanyuma abantu bakavuga bati se none habaye nk'ibintu by'amatora byagenda bite kugira ngo abantu bazaye batagitora bashingiye ku bwoko, ko baramutse bashingiye ku bwoko byumvikana ko abahutu ari bo bahora batorwa mu myanya yo hejuru. Ikibazo abafite impungenge nk'izo muzibamara mute Dr. Anastase Gasana? Ibyo nibyo abantu bitwaza kugira ngo bahunge demokarasi, ibyo ni urwitwazo. Kuko iyo ushyize demokarasi mu gihugu utaci amahame ya demokarasi yose uko ari atanu, iyo uyashyize mu bikorwa, uyashyize mu bikorwa mu Rwanda hariya ureba yose ukayashyira mu bikorwa uko yakabaye, icyo kibazo nta gihari. Kubera yuko umuntu ashobora gutorwa kuba no gutorwa kuba perezida wa Repubulika agatorwa ari umututsi bitewe n'ishyaka arimwo na principe z'iryo shyaka icyo rizamarira Abanyarwanda. Kuko abantu ntago ba muri demokarasi abantu ntago batora umuntu gusa, batora n'ibitekerezo, batora uko atekereza n'icyo yamarira Abanyarwanda. Niba uwo muntu ari anetiniste atsimbaraye ku bintu by'amoko by'ivanguramoko amajwi azayabura, ariko niba ari umuntu ufunguye mu mutwe uri mu ishyaka nyine rigendera ku bitekerezo ritagendera ku moko, nyine abantu bazamutora batoye ibitekerezo badatoye ubwoko bwe. Icyo ni cyo nicyo bita mu Bufaransa. Nko muri Tanzania, Tanzania demokarasi irakora, kuki itakora mu Rwanda? Uzi ko buriya Perezida Mkapa uramwibuka? Yego. Aturuka mu bwoko rwa Tanzania bufite 1%. Ariko se abasukuma ko ari 67% resukuma byababujije kumutora. Kubera iki? Kubera ko Perezida Mkapa ni umutanzania, Perezida Mkapa ni umuntu ufite ibitekerezo, barebye ibitekerezo bye ntabwo barebye etni aturukamo, basanga birabanogeye baramutora. Ya none hari n'abagira bati ibyo wavugaga mu Gifaransa ni icyo bita ideal, niko byakabaye koko bigenda, ni ibintu bishobora kwandikwa ku rupapuro umuntu akabona ko ari byiza ko bikwiye, c'est la théorie ideal, niko mu Gifaransa umuntu yabivuga, kandi no mu Kinyarwanda birumvikana nuko nguko ibintu byakabaye bigenda, umuntu akagirirwa icyizere agahabwa ububasha bwo kuyobora abandi bitewe n'ubushobozi n'ubuhanga n'ubushishozi bamubonaho n'ubwitange bamubonaho. Ibyo niko byakabaye bigenda. None wasubiza iki abavuga bati nyamara ariko kubera ko ikibazo cy'ubwoko cyashinze imizi kikaba kizagenda gishira mu bantu gahoro gahoro, hari abatakifitemo rwose, ibyo ni byo, ariko noneho kubera ko cyamaze imyaka n'imyaka cyarashyizwe mu bantu kugira ngo kizagende gishira ko ahubwo hagati aho nibura mu mitegekere muri sisiteme ya politiki, mu buryo ubutegetsi bwakorwa na politiki yakorwa mu Rwanda, ko bari bakwiye kuba bagerageza mu rwego rwo kwirinda ko hagira ababuriramo, ko bagerageza bagakora ikintu mu Gifaransa bita la proportionnelle, ni ukuvuga hakaba hari imyanya bavuga bati iyi myanya igomba kujyamo
aba bantu wenda bakavuga bati hari n'abatanga rwose imibare bakavuga bati hari abavuga bati mu myanya y'ubutegetsi babe 50 50 cyangwa se babe 60 40 ku buryo haba hari icyo cyizere ko nta ushobora kuburiramo nko mu rwego rw'igisirikare nko mu rwego rwa rwa guverinoma cyangwa se hari n'abavuga rega ngo no muri nko mu rwego rwa presidence ngo abantu bajye basimburana uyu cyangwa se habeho perezida na vice perezida awo numvise rwose abivuga ahubwo nambwira ati uzatubariza abanyapolitike n'ibyo bintu byaba bifite ishingiro cyangwa bitari bifite ko hajyaho systeme ivuga ngo hariho perezida na vice perezida umwe akaba ari umuhutu undi ari umututsi ariko noneho muri manda ikurikiyeho noneho bakazasimburana uwari perezida ntaba ari we uba perezida hakajyaho undi vice perezida kugira ngo koko ho kubaho ikintu cyagaragara nko kwiharira bitewe na cya kintu navugaga cyuko ibintu byo gushingira ku bwoko bitashize mu bantu burundu ko hari n'ushobora hari n'abashobora gutora bashingiye kuri icyo ngicyo wenda ko byazagera ngo bigashira ariko ko bishobora kuba hari abantu bikirimo uwo muntu mumubwira iki nk'abanyapolitiki nk'umunyapolitiki namubwira yuko ibyo ni ibitekerezo bishaka gusubiza inyuma demokarasi abantu azongera asuzume neza igisobanuro ibisobanuro bya demokarasi uko bimeze n'uko ikora ufashe ariya mahame ya demokarasi yose uko ari atanu ukayashyira mu bikorwa mu buryo buri genuine mu buryo bw'ukuri udashyizemo amanyanga udashyizemo imbereka niki ukayashyira mu bikorwa neza biriya bindi byose izo mpungenge zose uvuze nawe yavuze mugenzi wacu uwo nguwo byose birikora ndakubwiza ukuri ariko Dr. Anastase Gasana nibyo ibyo uvuga ni cya kinini nigeze kuvuga mu gifaransa bita ideal ikintu gikwiye ikintu kinyuze mu nyurabwenge ariko noneho reka twibukiranye ko uko amateka y'isi abyerekana mu bihugu binyuranye nk'igitsina gore cyagiye gisigwa inyuma cyangwa kikirengagizwa mu nzego zimwe na zimwe ku buryo hari aho usanga mu bihugu bimwe na bimwe bavuga bati kuva ubu kugira ngo nabo bumve ko bafite agaciro bashobora kugira uruhare mu iterambere mu nzego zose bakavuga bati byanze bikunze nabo ntibagire imyanya runaka hari n'aho usanga mu gihugu reka ngo urugero mu gihugu cy'u Faransa hari igihe umuperezida avuga ati twiyemeje yuko muri guverinoma hazabamo kimwe cya kabiri cy'abari n'abategarugori cyangwa se bajya kwegera nibura kimwe cya kabiri ukumva ko ibyo ni muri rwa rwego rwo kugira ngo baha uburyo baha inzira ntago ari ukuvuga ngo baha inzira abantu badashoboye ahubwo kubera uko amateka yagiye yigaragaza abo bantu batitabwaho cyangwa se badahabwa agaciro kabakwiye badahabwa opportunity badahabwa uburyo bwo kugira ngo ubushobozi bwabo bafite babe babushyira mu nyungu z'igihugu ibyo bigakorwa bikiyemezwa hari aho bikorwa no mu bihugu byateye imbere urwo rugero nari ndutanze kugira ngo twumve ko ntabwo baba bafunze inzira ya demokarasi ntabwo ariko nanone baba bavuze ngo abantu ntibagiye mu myanya bayigiremo icyo gusa kubera ko abari n'abategarugori nuko n'ubwo bushobozi baba bufite none nibazaga nti icyo ngicyo cyo abagitekereza ku gihugu nk'u Rwanda none no kubijyanye n'ibi by'amoko bikiri mu bantu bamwe icyo kibazo kikaba kitarashira mu banyarwanda burundu abitegereza bakavuga yuko iyo nzira nayo yarebwa dore ko nko abo ngabo babivuga baranavuga bati mu Burundi icyo kintu birinze kukijenjekera no kugica ku ruhande abo bantu mubasubiza yuko bakwiye rwose kureka gutekereza gutyo ahubwo bakabibona nk'uko bivugaga kugendera bakaba bagendera kuri demokarasi gusa ya kuko demokarasi demokarasi ihita ikemura icyo kibazo impamvu ihita ikemura icyo kibazo ni uko iyo demokarasi ibaye genuine abantu bagize ishyaka ushobora no kubona ishyaka lideri waryo ari umuhutu cyangwa ari umututsi bitewe n'uko gusa we n'ibitekerezo bye n'ubushobozi bwe gusa akaba ari cyo kirebwa
noneho agatorwa kubera yuko afite ibitekerezo byiza byo kuzamura abanyarwanda bose agatorerwa icyo ngicyo batitaye ku bwoko bwe. Nakubwiye ko muri Tanzania bikora, kuki se iwacu bitakora? Abasukuma muri Tanzania ni 67%. Ukurikije ibyo, perezida wese yaba umusukuma muri Tanzania, ariko siko bimeze. Donc demokarasi rero ilifo kuyizera iyo ishyize mu bikorwa, iyo ubwayo igenera ibisubizo by'ibyo bibazo byose turimo tuvuga, ahubwo ndese gatanga n'ibisubizo wowe udashobora no gutekereza. Ubu wigeze utekereza yuko abirabura hano muri Amerika ni 11%? None se Barack Obama ko yatowe akaba perezida, yatowe se bariya 11% bagutora ukaba perezida? Urwo ni urugero rwiza utanze. Reka undi minota iri kudushirana, ndagira ngo ibibazo ngiye kukubaza nubishobora rwose ujye ubisubiza, buri kibazo ujye ubisubiza mu munota umwe, kugira ngo iminota itanu dusigaranye tugire icyo tuyibyaza, kuko ibindi wenda tuzabiganira ikindi gihe. Ariko ntabwo twasoza tutarebye gatoya ku bijyanye n'amakuru yo muri iki gihe ku Rwanda, kugira ngo twumve ko umuntu w'umunyapolitike nkawe aba afite uko abikurikirana n'uko abona ibigaragara nk'ibibazo byakemurwa. Mbere yo kugera kuri ibyo bibazo bijyanye n'amakuru yo muri iyi minsi, ndagira ngo mu munota umwe ubishoboye no mu masegonda 30, impamvu itinze abanyarwanda kubona umuti uhamye wa kaga barimo, kuko bivugira ko ari akaga, niba ubwo babyivugira no mu maradiyo yo mu Rwanda no mu binyamakuru byaho turabibona, iyo bataka inzara, iyo bataka ko batagira amazi yo kunywa meza, iyo bavuga ko nurangije kwiga atabona akazi, ibyo byose ni ibibazo. Mwebwe mubona impamvu itinze abanyarwanda kubona umuti uhamye wa kaga barimo ari iyihe? Kuki bitinda? Impamvu bitinda biterwa n'imiterere ya y'umuryango mugari nyarwanda, imiterere ya sosiyete nyarwanda. Kuko iyo witegereje imiterere ya sosiyete nyarwanda uko iteye, ni abanyarwanda n'abantu bakunze gucikamo ibice nabyo bigacikamo ibicece nabyo bigacikamo uduce tugacikamo tuvungukira bigakomeza ntibinarangire. Nicyo gituma gitera ibyo bintu. Kandi sosiyete nyarwanda, sosiyete umuryango mugari nyarwanda ni ukuteye, haba mu Bahutu haba no mu Batutsi na bose rusange uzasangamo Abahutu n'Abatutsi, hanyuma hagati y'Abahutu usangemo Abakiga Abanyanduga, hanyuma hagati y'Abakiga usangemo Abashiru bahanganye n'Abagoyi cyangwa se Abashiru n'Abarera, hanyuma hagati y'Abahutu usangamo ngo abahoze muri MLND n'abahoze muri FPR, ngo n'abakoze muri leta ya MLND n'abakoze muri leta ya FPR ngo ntibakorana, hanyuma ngo mu mpunzi ngo abanyuze abahunze banyuze inzira y'umusaraba ya Kongo n'abahunze banyuze muri za Nairobi n'ahandi ngo abo ntibabemera, ubundi ngo abahunze muri 1994 ngo n'abahunze nyuma yaho abo ntibabemera ngo kuko batahunze 1994 n'ibindi ugasanga no mu Batutsi ukabihasanga abega bahanganye n'abanyiginya, hanyuma abavuye Burundi n'abavuye Uganda, ababaye muri Inyakivara n'ababaye Gahunge, abaturutse aha n'abaturutse hariya, barutashye n'abahoze mu Rwanda, abasopecya iki, ibyo byose ni ibyo byose bituma abantu ibibazo by'u Rwanda bitabasha kubonerwa umuti. Niyo miterere ya sosiyete nyarwanda ubwayo, nicyo tugomba kudiringa nacyo kandi kirakomeye. None ni ukuvuga yuko inzira ikiri ndende cyangwa hari aho mubigeze? Burya iyo wabonye umuti bambe, iyo wabonye impamvu, iyo ubasha kubona impamvu z'indwara, burya hari ukuntu n'umuti uba wegereye kuwubona. So turizera rero yuko ubwo abanyarwanda tumaze twarangije kubona yuko natwe ubwacu turi ikibazo cyacu, turi ikibazo ku Rwanda no kuri sosiyete nyarwanda, kubera imiterere yacu n'imiterere ya sosiyete nyarwanda uko yabayeho kuva imyaka 1500 kugeza uyu munsi,
ko yabaye societe ikunze gucikamo biriya byose nkubwiye ibice ibicece uduce udutuvungukira bigakomeza ntibinahagarare, ugasanga iteka abanyarwanda bashaka ikintu kiba teranya aho gushaka ikibahuza, ni banakibura ikibateranya bakagishakashaka byaba na ngombwa bakagihimba ariko kikaboneka. Aho rero None aho turimo rero turagerageza gukosora icyo, kubera ko iyo cyabonetse ubwo n'umuti uba ufite ukuntu wabonetse. oui, Docteur Anastase Gasana, urakoze kuri ibyo bisobanuro. None se ubundi iyo mwitegereje, hari abantu bagiye batinyuka bakavugira imbere mu gihugu ibibazo by'u Rwanda uko babinenga n'umuti babona ukwiye kubihabwa. Hanyuma se iyo mwitegereje mwebwe abavuga ibibazo by'u Rwanda n'aberekana umuti bikwiye guhabwa, bavugira ku birometero birenga 2007 birenga 2009 uvuye mu Rwanda, ibibazo byakemurwa hari urwo rugendo rungana gutyo hagati y'u Rwanda n'ibyo bihugu abantu bahungiyemo, cyangwa birakwiye ahari yuko abantu batekereza ubundi buryo bwo gukora. Ubibona gute, Dr. Anastase Gasana? Ubu nta kureha kibaho. Ibibazo ubu biteye ukundi muri iki gihe, nta kure hakibaho. Hari uburyo bwinshi bukoreshwa ku buryo ushobora kurwanya leta y'igitugu, leta y'ubwicanyi nk'iri ya FPR Inkotanyi, bidasabye yuko uba uri mu Rwanda. Kuko uzi neza ko n'uba uri mu Rwanda irakwica, barakwica. Niba kwica ntuzaba ukibashije kuyirwanya. Urumva rero mu buryo bwo kurwanya ubutegetsi bubi hari izindi nzira dukoresha zijyanye n'igihe tugezemo zidasaba yuko ugomba kuba uri mu Rwanda bitewe nyine n'imiterere y'uko mu Rwanda hameze. Ngira ngo wumvise Perezida Kagame ubwe yivugira yarivugishaga aravuga ngo harya ngo yaravuze ngo harya ngo kutavuga rumwe ngo kutavuga rumwe harya ngo ni iki ngo se ngo harya ngo umuntu ngo utavuga rumwe na FPR ngo yaba akora iki ahangaha aha hano yaba hakora iki? Ibyo urabyumvise byivugira muri radio na televiziyo. Ni ukuvuga yuko ntabwo FPR ishaka yuko hari umuntu utavuga rumwe nayo uba hariya muri kiriya gihugu, ari nacyo gituma yanze yuko amashyaka yacu atavuga rumwe nayo yiyandikisha kugira ngo tubashe gukora politiki. Ibyo rero ntibigomba kutubuza gukora politiki tukayikorera ahandi kugeza igihe tuzabasha kwirukana FPR hariya iri, noneho twebwe tugashyiraho ibibi bihari tukabisimbuza ibyiza bya demokarasi, noneho abantu bose bakabasha kwishyira bakizana mu gihugu cyabo. Mu masegonda 20 watusobanura se ukuntu abanyapolitiki bakorera kure kungana kuriya navugaga batabashije kwegera ziriya miliyoni 12, kuko baba umusemburo mu gihe abo banyarwanda batabubona hafi yabo. Ikiganiro nk'iki ngiki tuganiriye kiragera ku banyarwanda bose uyu munsi. Ibiganiro dukora kuri Ijwi rya Amerika bigera ku banyarwanda na BBC Gahuza Miryango bigera ku banyarwanda uwo munsi, n'andi maradiyo hirya no hino. Turakoresha WhatsApp, turakoresha Facebook, turakoresha ibintu byose bigezweho kugira ngo tubashe kugera ku banyarwanda. Urumva rero ko ibyo nta ngorane. Urumva umunyapolitike ntabwo ari kuba umunyapolitike ntibivuga kuba umwiyahuzi, ntabwo bivuga yuko ugomba kuba suicide bomber umwiyahuzi. Ugomba gukora politiki yewe ukurikije n'uko aho ugomba kuyikorera hateye, noneho wowe ugafata ingamba zijyanye n'imiterere y'icyo ugamije n'imiterere yaho ugomba yaho ngaho politiki yawe igamije guhindura None nuko se ngo uravuga ko nka Madame Victoire Ingabire Umuhoza, nka Mademoiselle Diane Rwigara, n'abandi imbere mu gihugu bagerageje kuvuga uko babona ubutegetsi bwari bukwiye kwitwara, impinduka yari ikwiye kuba cyangwa kubuhatanira, ntabwo we ubibona nko
nk'ubutwari no kugana inzira ishobora kugira icyo ihindura. Ya mbibona nk'ubutwari bwo gushobora kugira icyo wahindura mu Rwanda. Ndabashima ari mushahidi, ari Dr. Niyitegeka wagiye kwiyamamaza muri mirongo mu bihumbi bibiri na gatatu, ari na Diane Rwigara, ari na Ingabire, bose turabashima biriya bikorwa bakora, kuko natwe biradufasha abari hanze mu buryo bwo kurwanya ubutegetsi bubi buri mu Rwanda. Twifatanya nabo kandi dufatanije nabo buri wese uko ashoboye kugira ngo tubashe guhindura buriya butegetsi buri hariya, noneho tuhimike ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi, igitugu gicike mu gihugu cyacu. Ko ibibazo bijyanye n'amakuru yo muri iyi minsi, inama iherutse kubera mu Rwanda ahasinywe amasezerano y'isoko rihuriweho ku rwego rwa Afurika, ibihugu byinshi byitabiriye inama, ariko hari ibihugu bikikije u Rwanda bitayigaragayemo, bimwe muri byo byohereza ababihagarariye, ariko ntihaza abakuru b'ibihugu ubwabyo. Nabyo ni ibintu bidasanzwe, ariko ndagira ngo tubwire niba ari amasezerano ubwayo uyabona nk'ingirakamaro. Hanyuma unakomeze nyine, ubwo icyo kibazo kigikubiyemo bibiri, icyo uvuga kuri rya soko n'icyo uvuga ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda n'amahanga, kuko hari isura byatanze hariya byavuzweho cyane. Hanyuma uhita unasoreza ku makuru ajyanye no gufunga insengero ibihumbi bitandatu, ndabivuga gutya atari ugukabya, kuko n'ibintu byasohotse mu binyamakuru byandika mu Rwanda, harimo n'icyegereye ubutegetsi ikinyamakuru Igihe. Insengero ibihumbi bitandatu ni kimwe cya kabiri cy'insengero, ni hafi kimwe cya kabiri cy'insengero ziri mu Rwanda. Ni ibintu bidasanzwe, abanyapolitike mubibona nk'uburyo bwo kugira ngo ubutegetsi bube bwarabikoze, kugira ngo bube bwabungabunga umutekano w'abantu nk'uko mubivuga, cyangwa mufite ukundi kuntu mubibona? Mu minota nzi ko uri umuntu mu bintu bijyanye n'indimi ubihugukiyemo, ufite ukuntu waduhinira ibisubizo ugiye kuduha kuri ibyo bibazo bitatu, Dr. Anastase Gasana. Urakoze cyane. Iri nama yabereye iherutse kubera mu Rwanda yerekeranye n'isoko rya Afurika nta kamaro ifite, ntako kubera yuko na nyiri kuyikoresha ariyo u Rwanda, uretse kwifotoza gusa bazi yuko biriya nta nicyo bibabwiye. Kuko iyo ushaka isoko, se ni iki isoko? Ni abantu nibo human capital. Isoko na abantu nibo ba producer, nibo bakora ibintu kandi nabo banabigura, ni nabo bagize isoko nk'uko ubona Ubushinwa bumeze. Ariko FPR yo gahunda yayo ni ukwirwa yica abantu. Waba ufite gahunda yo kwirwa mu Rwanda ubu ngubu, hari intozi ijambo bakoresha ngo ni ugusoroma, niyo terimu igezweho i Kigali hariya no mu Rwanda hose, birirwa basoroma buri munsi buri joro. Wakwirwa gusoroma abantu ubica, hanyuma ukavuga ngo urakora isoko, isoko se ni iki? Ku isoko rikorwa n'abantu nyine, niba wirirwa wica abantu urumva yuko ibyo ukora biba bitandukanye n'ibyo ibyo uvuga biba bitandukanye n'ibyo ukora. Nkabona rero yuko nta kamaro rifite. Kubona u Burundi na Uganda na Tanzania na Kongo bataraje, biriya bibera mu Rwanda byose nabo barabizi, bazi uko ubutegetsi bwo mu Rwanda bwishushanya. Batangiye kumenya yuko FPR atari ishyaka rya politiki, ari umutwe w'iterabwoba n'ubwicanyi mu Rwanda, ugenzwa no gusahura u Rwanda n'akarere, kujya gusahura Kongo, kujya gusahura i Burundi, guteza umutekano muke Uganda na Tanzania. Ibyo barangije kubibona. Naho iby'isengero utarahagera ku bijyanye na ririya soko rihuriweho, uretse no kuvuga ku by'isoko rihuriweho, urumva nyine aba ari uburyo basobanura ko ari uburyo bwo korohereza no kuvanaho inzitizi ku bijyanye imisoro n'amahoro, kugira ngo abantu babashe
gukora ubwo bucuruzi ku buryo buboroheye, nubwo haba hihishe icyo kintu wavugaga cyo kugaragaza isura wenda itari, ariko nk'icyo ngicyo nta kamaro ubibonamo. Ibijyanye n'uko boroshya ibintu byo kuvanaho visa no kugabanya inzitizi zatumaga abantu bajya mu gihugu kimwe bajya mu kindi, ibyo bintu ubwabyo byo nta kintu cyiza na gito ubibonamo. Biriya teori muri rusange ahantu hari ubutegetsi buzima byaba byiza, ariko mu butegetsi bw'igitugu ahantu hari ubutegetsi bwa demokarasi biriya birakora, ariko ahantu higanje ubutegetsi bw'igitugu nko mu Rwanda n'ahandi muri Afurika biriya ntibikora. Ikindi ni uko nta n'ubyemera kuko ntago bifite inkingi ya politiki ibishyigikiye, noneho bigahera mu magambo gusa. Buriya nibigera mu nteko ishinga amategeko za buri bihugu, abadepite ba buri bihugu ntago bazabiratifiya, ntago bazabisinya, bizaguma mu magambo gusa. Ukumva rero yuko mu gihe bidafite inkingi ya politiki ya mwikorezi byicayeho ntaho bishobora kugera, kandi bishingiye no ku kinyoma cya Kagame na FPR ye bayobora ubumwe bwa Afurika muri uyu mwaka. Noneho insengero FPR irimo irafunga insengero zayo, so muyihorere ibyo ikora izi ibyo ikora, kandi insengero ifunga ni izayo zose. Se ariko harimo ni ntabwo kuki uvuga ko ari izayo? Hari ndabizi ko hari aba wenda iteka mu nzira haboneka ababirenganiramo, ariko kuva muri 1994 FPR yashoye amafaranga menshi muri ariya madini y'ibyaduka, ikagenda ibaha amafaranga uriya ruhuri rw'abapasiteri bose, ugasanga FPR yagenda ibaha amafaranga kugira ngo babafashe kwa mbese kurangaza abaturage be kujya bahumukirwa n'ibibazo uruhuri, biriya bibazo by'uruhuri byose bavuze FPR batera mu buzima bwabo bwa buri munsi. Dr. mu nsengero zafunzwe harimo n'iza Kiliziya Gatulika, harimo iz'abaporoso, harimo iz'abayisilamu. Mu ntangiriro habanje gufungwa ziriya z'ibyaduka koko nk'uko uri kubisobanura, uretse ko zose ntanazi niba ari za FPR, ariko ntabwo ari iz'inzaduka gusa zifunzwe, hafunzwe n'iza Kiliziya Gatulika kandi umubare ni munini nk'uko nabisobanuye. Ubwo se ntiwatubwira mu by'ukuri wenda udashingiye gusa kuri icyo ngicyo wavugaga? Ukuri ni uko nkubwiye, FPR yari ifite gahunda yo kugira religion, yo kugira iyobokamana, kurikoresha muri politiki. Noneho itanga amafaranga menshi, ishora amafaranga menshi muri ziriya nsengero, ariko icyo yari igamije ibintu bibiri: kurangaza Abanyarwanda kugira ngo be kwita ku karengane FPR bakorera; icya kabiri, kurwanya Kiliziya Gatolika mu Rwanda yitwa ko bavuga yuko ariyo yabambuye ubutegetsi muri 59. Nicyo FPR yari igamije icyo gihe, kuko nagize igihe cyo kubyitegereza igihe nari ministre muri presidence nshinzwe guhuza ibikorwa by'inzego na n'imikoranire hagati ya leta n'amadini. Nuko byari biteye. Noneho rero nta gitangaza yuko byakototera Kiliziya Gatolika, kuko nyine aho bayiboneye hose ibya Kiliziya Gatolika aho bayiboneye hose barayikubita. Ibyo nta gitangaza gihari. N'izindi zishobora kubigendamo, ariko ubundi gahunda ya FPR niriya nta yindi. Ndagira ngo rero ngushimire Dr. Anastase Gasana, ngushimire cyane kubera ubu butumire wajemo muri iki kiganiro. Hari n'ibindi twashobora kuganira, ariko umwanya wadushiranye tugiye kuba duhiniye aha, ibindi twazabiganiraho uramutse utuboneye umwanya. Dr. Anastase Gasana, uri perezida w'ishyaka riharanira demokarasi mu Rwanda, Parti pour un Rwanda Democratique, PRD, Democratique Rwanda Party, DRP, ni ishyaka ryashinzwe ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2013, hashize imyaka 5. Twaganiraga uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turagushimiye cyane, tukwifuriza ibihe byiza.
turashimira cyane abakurikiye ikiganiro. Mwese mwese mugire amahoro n'imigisha y'Uwiteka. Naho ubutaha.